barore nimba aragiye kuyobora RBA abantu batarafite kontra bakazibona buriya ngo rakina kontra yagiraga yayibonye baroraje yumbabaje nkubabaza kurutaho umuntu ndwanya icyo namwaturaho imana nawe nimurwanye nimba ushaka kumfungisha imana nikwice oya nje nkuye inyungu gishaka kunjyana amageragere nge mujyana rusororo washaka kunjyana mu bukene nge hakujyana Faisal mutabazi nukenera ikintu bita strategic thinking mubwira uti kujya bino tubiganire ni reka njye mbibwirira ni mubona mutabazi ari kuvuga amagambo adashyira mutwatuzo muzamenye yuko randiro damumereye nabi sivyo cyo bintu mumbwira ariko nibiki aba mfite inzu kibagabaga nkazi nta mukire usakuza nta mukire uvugagura agambo coach gahera avuga na ya sky to mention aya umuntu yaje avuga ngo biri nango sima atarize nta nibimenyetsa afite urabona ko hano kagara ko musaza ugiye ufite ibimenyetso mwaganira iyo wumvishe nyine nk'umuntu avuze ngo uburuzi ngo mutabazi ngo baramuruzi ngo yajyana ba mafanta iruzi wumva uburuzi busa gute uburozi bubaho n'ibihugu berabukoresha nyine uburozi busa gute za intelligence ziraroga nyine uburozi busa gute n'abaturage bararogana none ari karitse yo mu gice kiwacu ahantu bayita ngo ikira muri za rurindo ndahibagiwe we harancitse we ese kuki uri kumbaza nkaho ndoga ngenda kubwira yuko uyu utekereje muri yoga uzaje kuri nyine hari kintu yakuri kugo wandikemo ngo uburozi busa bute n'icyo kumbaza uburozi nkaho mbutunze cyangwa se mbugurisha cyangwa ucuruza ese undashaka kurogana ya kuri Google niho urabishakira kuki ushaka ibara ry'uburozi nk'urugero ibara ry'uburozi ragufasha iki reka tubare gurye tuvuge ko abaho uburozi bw'amabara yose arabo n'ibyo cyose n'abatagukunda naho nukomeza kumvanamo amagambo abandika muri comment bya bigambo nabandwanya cyangwa kubasabira ijya rusororo kandi aba baza amasanduku bababonyikira ko badashoboye demande ya supply yageze ku muryango ati ndashaka guhanurira president batiye uhayobora by'umutekano ravuga ati umuntu mumujyane muri zashokeye mubanze mu musobanuri ariko nuba gusobanura mu rurimi rwabo ukumva kantu wagiye wayobye uwo mugabo akibimubwira wese amubwira ngo wowe ufite umugore uherutse gutera indarabyara kandi buri kwezi umugendera amafaranga na gutya wamufungurije konti muri banki yitwa gutya kandi umugore wawe ntabizi urabizi kabimenyere ritarema ati kandi umaze iminsi ufite ubwoba ko urwaye sida uwo mugore amaje ngo none se ntayo ndwaye mama ko koko se ndayirwaye cyangwa ntayo avuga ati none se njyewe ndavugana na perezida cyangwa simvugana nawe nciye iteka mu isi y'umwuka reba ko none nduciye nambaye gutya munsanze kuri hoteli ndi muri gym nciye iteka ngo ntihakagira undi muntu wongera guhanurira igihugu by'umwihariko akagihanurira ibyago n'amakuba adafite ubuhamya butatu twashyiraho n'abatasi bakakurikira bagasanga byarabaye kabiri angaba afite n'ibihamya bibiri cya bitatu uzaba azi ko atabifite agatinyuka kuvuga akaga n'ibyago ku gihugu ngo inkambi Nyabugogo ngo ibiti biraguye ngo sijuwi ngo ubonye intego ino zizenguruka igihugu leta izambabarire ikujyane transit mu nzererezi dore kuri n'inzererezi nibiba binashoboka yuko bagucira boberi bakayishyushya baka bibira banga ibitugu by'abapapa bihati inkoni niba hari nk'abahungu bazi gukubita igiti ku buryo bagukubita igiti ukibagirwa izina ryawe bazambabarire bakwegere gatatu bazakungubitira igiti mpaka iyavuganye nawe ikugarutseho ikaguha ibihamya yanga izaki studio itari iyo kwa element yonye element yarankanze naramuhamagaye ambwira $1,000 agani $1,000 audio ndavuga oya
ubabwire ko ntahari yozo karitse rabo ntuyemo ariko indi studio itari yo ngiyo uwo muntu w'umugabo ngiye oya The Choice Live. Yes, ikaze kuri The Choice Live reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza uherereye hose nkubwire ngo niba wumva utamerewe neza ihangane ejo nejo bundi nawe ubuzima buzaba bumeze neza uyu munsi niba byanze ejo bishobora gukunda burya mu buzima habaho chance na curse mutabazi ko bimeze ya chance ibya curse bigumana nge ndagumana chance ndakubaza ikibazo yanga izakora mu bunute yanga karibu bwangira utamuzi waba wabungambani story time umuntu ko arimo arakora akazi bafite story hariya ari mu kazi ya muhungu afite talent ariko noneho reba noneho uramubona ute aba aramutse akoze korabona na Bruce ndetse kujya yasa imbaraga za coach gahere kurumba imbaraga z'amafaranga zibazinjiyemo sare buri byagendara bahita bafata igihugu abashoramari cyangwa nabushaka babireba cyangwa nabushaka wowe ntago uri muri sanse curuza wowe uri muri sanse wowe kubaho imirongo oya fampatira Bruce umuhuze na Nuria Young Zack ubashakire ele coach gayere ashiremo ashiremo umufundo ubundi ureburi ya mwana ngarafata igihugu subiye byajya mora ari giwa wumva wabo umvisha indirimbo nubwo wenda yakozwe n'umu producer sindamenye uware we yitwa kandi bari kanganya ni bari kanganyaganya sinzi ayadozo yayikoreye beat nyine tu ugasanga arabibashira afite talent tube tuvuye kuri icyo ngicyo gusa iyo kiba cyumvikanye niwe wanje niko nari umushora mari oya ni uri kuri kubikorera abanyarwanda ariko ni no kubikorera abanyarwanda biragoye ko abantu bakurikira imbuga nkoranyambaga hari umuntu utarabone karaka video kuri ya Oya ari kujyana henshi uramubona ku Isango TV uramubona kuri Flash TV ana kuri The Choice arahari yes so kind of imizigo myinshi so kandi kindi ari umuntu uri ufite talent ku buryo ashobora kugushifta inguri kuko Bruce Melody yatangiye baking amwe yatangiye rapa donc tumumba bwa mbere ndirimbo yakoze bwa mbere rapa nubyibuka ndirimbo nibuka akinanutse byatari oya agure kwibuka Bruce rap Bruce Bruce Melody yari umurapi cyo nibuka Bruce Melody nuko yavuze ko yari umu producer abone kubyuka ntabwo ndi kubyuka neza ko Bruce ya shifting zamo a little bit rero uriya muhanzi n'umuhanzi nawe wa shifting akaririmba ikindi gya shifting ariko uriya muhungu arabashije reka uriya muhungu yagaragaje ko afite talent ashoboye imbogamizi zamubera amafaranga no gukoresha mu muri studio zishoboye cyangwa zifite production iri hejuru so ariko nyine kwereka abashora mari bacu bashaka gushora mu bantu ngo bagezeye nawe ari wowe ari nasohora wabona aba bano bagayere yashoye mu mwana nkureya shoye muri Roscana eh ariko ya rubangura harya yitwa rubangura credits uko ndabyimitse yashoye muri Roscana nubwo benshi basubiye inyuma bakatangira kuzajya bavuga ngo ngura mwana ngo bamuririndi ngo Young Zack nawe nkuza imbaraga afite nuka afite akeneye push nk'iya Roscana dukeneye umuntu nka Gaeri dukeneye nka Jimmy no dukeneye push nk'iyo Roscana yabonye Roscana ni inanirwa zaba yinaniwe ariko push yarayibonye sida no akindi kintu nshaka kubaza wabonye ko umuntu bita Isheja ubundi iriya uriya New York tumaye kuri Yellow Paper ya mbere ikozwe mu buryo impeccable doko buryo bunoze aho umuntu abanga uyu muntu wamutekereje azi kurambagiza mutaba wari gutekereza Isheja ntabwo nari kumutekereza nari gutekereza mu bantu bo kuri Arabie aho niwe nyine hagaragariza yuko ubitekereza andenzeho kandi bizi ko abantu bandenzeho ni bake nanjye ariko buriya uriya muntu ararenze uko urumva niwazana barore yari kuri Arabie bari abantu iriya timirari ya bose na abantu babajyamabe none ikindi buriya umuyobozi mukuru wungirije ni ushinzwe abakozi none ugomba kumuzanira umuntu uri uze kubashingwa batatubanya kondo ahantu hari yicaye umuntu bita asubu muvuge no kuri Arabie wo muri showbiz ako ikintu giye kuvuga manza atari kibi
ariko reka ntamuvuga ariko mwumve aho kuri abagore bo showbiz bureta muna mukeke ni mukeke vuga nka batatu oya ni bakeke vuga batatu duceke mu arabegira showbiz bangahe ni mpamvu ngo ni bakeke uragira ngo mvuge ibintu birenze ko si ngo kuvuga ngo ngo bya bintu ngo babingo babitekemo ni umureti cyangwa babitogose yari icuranye n'undi muno kuri arabiye nawe kuri twitter uhagaze neza yero pipi sauce siko ni bahise bavuga no no turapfuye uwo muntu rero urumva ko bamurokritinze abazi icyo gukora kuko urabona arabiye ibifite budget ya za miliyari urabyemera rero miliyari z'amanyarwanda bibio ya twitinze muza barorajyaho yaratwitinze aravuga ngo congratulations mwana muto urumva ko mwana muto na kazi nabaziranyeho na boss rero bajya kukundana amafaranga y'abanyarwanda buriya bije babaha misoro y'abanyarwanda cyane bajye kwikundanira mose kabiri abantu bavugaga ngo abantu bo kuri rabie bagomba kuzamuka muri uriya mwanya ndababaza ngo uziko bamurokretinga boss wa kise yese avuga ati naba mpfuye ndangiye basi ngo eshatu ugume hano ndatoya igihugu cya umukuru yanditse kuri twitter isheje ukuntu yanditse kuri twitter igihugu kigusabye amaboko kugira n'umutima mu kwiyamamaza rero yavuze ati ngiye ubundi pike abivuga amureba uri intare y'ingabo ngiye ndi intare y'ingore sorumva ibi naroga ruca abana kandi umusaza nawe yavuze yuko intare y'ingore ari igirute ni ijya gushaka imihigo rero araje ari ashaka imihigo ikindi niwe wari uyoboye kisi Noro yewe kisi kandi jya yoboraga kisi yarungutse cyane irakuba yanageze kure igera kure kandi ikindi kisi yari imwe mu maradio yafashe igihugu iragifata ikindi afite agatimu gato bantu anet ari ukuntu agira agatimu k'abantu batandatu cyangwa batanu ubundi akagufata n'igihugu biragoye ko kuri kisi twigeze tumenya hari gukora abanyamakuru barenze batanu cipere ariko akagufata n'igihugu rero azaza hariya Rona arabiye yari turi gutakaza urubyiruko agomba kuza rero agashyiraho programu zituma arabiye yongera kuba ya bose kuko nimbiri hafi yawe ariko nta wiyitayeho nibe arabiye ya bose nibe ya bose rero isheja ni muri bwo buryo ikindi barore ni generation n'umundi abantu bakuze nari bakeneye mu backup generation yari satire basaba mana tanazi bari muri za bukuru rero buri yabyize ifite umuyobozi wungirije aho umuntu yinjiye muri pension wa ndi ahita kaba rega baro anytime wanije bavuga ati to parole tumusoresha ari senateur wane azamuke yo hari noneho nimushatse kumupandisha ugomba kuba ufite umuntu uri inyuma ye uhita wa winjira rero ni recruitment iremereye cyase ikoranye ubuhanga izatanga umusaruro biriya bintu bagiraga bagasanga ngo imodoka ngo yanyweye ngo litiro 300 hari gihe ariko twabikira kwerega abantu bakuranye babanye bafite ukuntu bashyigikirana bagakavaringana anyway mu bintu byose ikindi urabibona mu buyobozi biranazwe iyo bazanye minister state minister usanga ari umuntu batakoraga kundi cyangwa PS noneho rimwe nari mugasanga hari igihe bibyara guhangana president yaravuze ngo ntimugasanga umwava mu nama ntavugisha undi ariko iyo babikoresheje neza nyine ku buryo atari umujyama wawe ku buryo mwabigambanira mwahita muhuza igitekerezo hari nuko nakona bavuga ngo buri wese agira reporting mukamuta reporting hamwe niba umwe reporting akakira ndaka reporting igikondo cyangwa rusoro mukamuta reporting ahantu hamwe mwani magambo aho umuntu avoma imbaraga akaba atari hamwe nahundi biravuze ngo nugira ikintu ukora kitari sawa ndakuripotinga nanjye ningira ikintu nkora kitari sawa urandipotinga ripoti zahurira ahantu hamwe no bikarangira buri wese akoze ibyo agomba gukora kandi aziko n'imbere y'amategeko yabigira ariko reka nkubwire wane uziko PS wa ministeri ya sporo bamu muri yahuriye pepe yasohotseho ngasohoka uretse ko ngakunda ngo gusohoka yinjira ubafunga bafungura nka rwaroge ngo niwe muntu ngo usohotse kuri Europe ayigaruka inshuro nyinshi
nyine bamushyiraho yasohotse bakonje kamushyiraho yagarutse konje kamushyiraho yasohotse konje kamushyiraho yagarutse ati uyu muntu ariko none aragatekereza nshatse kugwa gasekeje cyangwa gashimishije kanabita gasekeje urabyumva ute ubonye nka kasadate ayoboye Ferwafa winsubize urabyumva ute ubonye nka sadate ayoboye ari nka PS muri ministeri ya sport twazongera kubona stade ya Perengo generate idacana cyangwa yabuze mazuta amburi idaca ariko kuba ari umukire sadate n'umukire ariko igihugu kigusabye iki amaboko utanga n'umutima none se urumva bamubwiye ngase yavuga ngo kije nange navuga ngo bambwiye ngo nze namwanga ngo nandi gutwika kuri YouTube ya kandi urabizi ariko sadate umuntu wese ubonye inshingano ibyo gutwika birahagara ndagufu ubuhurugero Emma Claudine ntiyatwikaga Claudine aragiye none se wowe ubona taratuye ariko njya mubona kuri Instagram no kuri TikTok gakije umuntu wese babwira ngo vaye utange umusanzu none se ko yivugisha gutyo ubuzi abantu baza amakuru ya Sabura bazo docteur ntayo nguhaye ko nta nayo mufite buriya numu docteur uri mu docteur bakomeye mu bintu bita pathologie kwisi Rome Morenzis ayoboye urugaga rwa matematiciye kwisi none se urumva ari muto kwisi aba matematiciye kwisi urundi ashaka kwereka ku Rwanda rujya none se ngire ne bamuhamagara yahembwaga 51 muri World Bank ubahembwa kimwe cya kane cyangwa kimwe cya gatanu cyayo ari kurahira president yabivuze ngo amafaranga bamuhembaga we yakoraga nta nubwo twayamuhemba ariko igihugu cyari kimukeneye Sadate PS wa Minispoc harya Minispoc cyangwa se akasavinga gato yagahita yerekera kuyobora Ferwafa Sadate ariko nubundi izo nshingano zose uri kuvuga yaba muri Minispoc yaba muri Ferwafa ibyo byose barore nimbaragiye kuyobora RBA abantu batarafite kontra bakazibona buriya ngo raki nta kontra yagiraga yayibonye baroraje hari namakuru yanguye matwasanga nabeke kubona iyo mbyumvishe mbivuga uko nabyumvise abanyirabyo bakumva ibyo narabyumvise nabe bakaza bakabikugoro ubwo raki yakoraga nk'iki nk'umuvolontaire uyu hari ukuntu ukora ahantu ariko nta kontra baraguha atari bya bintu byo kuvuga ngo amezi atandatu ya mbere ariko uzi ikintu buriya RBA ikeneye ndagwa nk'urugero ku mazina nubwo abantu banga iyo tuvuze amazina hari abantu bavuze ati uriya mwanya wagiyemo isheja wagomba kujyamo bibi ntabwo bibi uyu muzi mubona avuga amakuru mubona kuri Twitter bisanzwe ariko reka nkubwire RBA si kigomba gukora sinzi nimba bibi yavamo umuyobozi mwiza ntawe nzi yayoboye isheja yayoboye kisefe ikindi nuwo muri timu hariya nabarero no muri timu babagiye kundanira muri miliyari z'abanyarwanda bagomba kuza elema yo hanze none wareka mvuge muri ubu buryo bakeneye kuziga kuba twagira nk'umunyamakuru ngo bibio uhembwa miliyoni eshatu buriya Jeff Koinange ahembwa miliyoni 18 z'abanyarwanda uyashyize mu banyarwanda Jeff Koinange ni journaliste ntago ari chief editor ni journaliste uhembwa 18 z'abanyarwanda kazi tahana uwo ntiyakifuza kuba minisitiri mu Rwanda ntiyakwango we akomeza akikomera zakaba umunyamakuru RBA rero ikeneye gukora icyo kintu RBA ni ikigo cya leta izamuye umunyamakuru agahembwa miliyoni ebyiri bavuga ngo hari umunyamakuru uhembwa arenze ya minisitiri ahubwo bashobora gufata prime ugazajya ufata izo miliyoni ebyiri icyo nyacaka ni umusaruro none se ubu ngubu Christian Manpur cyangwa Jeff Koinange aje gukora kuri televiziyo y'u Rwanda aje kwakwa hari programme na politiki bashyizeho yatuma bamugigiza nyine bakamukorera gig bakamugigiza akazi bahongera ngo ntago turagwemba arenze ya minisitiri nicyo ni yaterwa n'icyo bamukeneye ubwo bawamuzanye nk'umutekinisiye oya rega burya ushaka buri ushaka gusanga nyine ukamwita ko ari umukonsultant ukamwita ibindi ariko ukamuha amafaranga n'ese nk'urugero Scovia nimba YouTube yamwinjirize eshanu hari umurongo wapanze ushaka kumuterekamo uri mushakire zirindwi nabyo kuza uvuga ngo urumva ngo uze ngo zirindwi nguru ntabwo icyo gihe bamuzana muri target yo kuza kuvuga makuru ushobora kumuzana muri target ya business reka mwereka nk'urugero
kasi kuna uyu munsi navuze amakuru menshi ntanjya nifuza kuvuga kandi abayansanzaho rege basanganya avuga abari ubwiye Ankostini bajya kumuvana kuri Pa FM bamugara kuri Kisuze iyo bintu wabyinjiramo iyo sarere kugira ngo nakomeza kuvuga amakuru menshi nabonye agaruka ariko kuri power bivugwa yuko ngo yarafitemo ngo percentage ngo za 50 ubundi nta nubwo ari umwe hari kwanjye kuvuga amakuru y'abantu sibyo byanjye nge ndaza nasesengura ariko rero nshaka kwereka iki cyakwereka ngo ashaka kweraje afite salaire ingana n'umu senateur cyangwa isatiri ya hafa muri ako muri yo karitsi none se nimba nyine isheje baramubwiraga ati gukubitesha tu erega mu bucuruzi ureba iki umuntu yinjiza dufite aba youtuber bari guhembwa miliyoni bari gukora muri showbiz umwese none nimubwiraga ko umunyamakuru wa Arabia atahembwa miliyoni genda witekerezeho hari bazihembwa ruwa ngo abayobozi ba leta n'ese umunyamakuru uramwitiranya umuyobozi wa leta n'ese ni guturakora concurrence n'umunyamakuru kuri YouTube uri guhembwa miliyoni ebyiri n'ese je ntugira umunyamakuru kuri YouTube uhembwa eshatu n'ese buri Scovia yemeye kugira umuntu a contract ngamukorera afunge mama rwa gasabo aza kore kwindi cano hari umuntu wambwiye ngo ngiye eshanu nazi mwishyo nzikari bubyemere eshanu ahita nzimufungira ntabwo umushahara wawe usinda nkora akazi kose yego rero nge nari ndimo niganira ari nka introduction hari ibintu umuntu abareba akavuga ati ibintu n'ubugikohe kandi si nibyo gusa nanjye bakunzi banjye ndabatangariza yuko ibintu bigiye kuryoha tariki ya mbere z'ukwa 12 muri hoteli zaba mfitemo conference yitwa African Thinkers Junction 2024 mbere yayo natumiwe muri conference yo muri Zambia ariko ndi kureba izina Zambia mutabaze ngumva umutwara zengutse ntago ndaba confirma ko nzajyayo conference yitwa Africa Must Think Conference ni conference zikunda gukorwa n'umwentrepreneur wahariya muri Zambia w'umunyarwanda w'umunyazambia ikintu cyambere byansaba kumwishyuza $5,000 sinzi ko bakishyura $5,000 bakishyura hoteli na kindege first class ariko nanone ako kantu kari ngombwa ka first class ntago umuntu yaza kuvuga muri conference avuga kuri Africa Must Think yaje mu mizigo tujye tubwizanya ukuri umuntu aje kuvuga kuri conference ivuga ngo Africa Must Think yaje muri economy cyangwa muri regira muri regira hari ibintu bitajyana ariko ndashaka kuba proposinga uwo mu speaker nawe akazaza kuvuga muri conference yanjye nkamwishyura hoteli na kindege first class none nange najya yakishyura kindege na first class cyangwa se twemeranya yuko ngewe niyishyuriye first class nkakora conference ariko nawe twemeranya yuko nawe agomba kuza donc bikaba kimwe kuri kimwe partnership so ikindi ndi gushaka kujya kwiga Michigan na 2025 nakaniye ngomba kujya kwiga ikintu bita international relations na diplomasi ubundi ibi bintu baganira Rwanda rikora biti nshaka kujya kwiga international relations aho ndi gukenera $42,000 n'amafaranga $47 y'amadolari ariko Michigani guca amafaranga ukavuga ati ariko $42,000 n'amafaranga $47 y'amadolari bakavuga ati kwikubitiro $12,000 bati kwikubitiro $12,000 tubibone wakanza akanyenyeri ariko abakunzi banjye bo ndabegera tubikoreho abakunzi baba barakuba hafi mutaba ntabwo twaduherukanye mu minsi nkeneye amaboko y'abafana n'abakunzi abo nita fans and followers ubundi ndabatandukanye fans and followers n'abantu batandukanye followers ni disciples nubango n'abantu ibitekerezo byanjye by'influence byabo n'abantu bafashe ibitekerezo byabo bakabijugunya munsi y'urugo bagafata ibya mutabazi kandi bikaba bibakorera iyo utegereje ubona bibakorera aba bayobozi birabakorera kuvuga abacuruza ibyango nyabugogo bishobora kuba bitanu bakorera ariko abandi bajya muri comment abakereye kuzajya kuri Europepa birabakorera ariko abatari muri icyo cyiciro nta nubwo babikeneye cyane buriya abafans n'abafollowers nibo nshaka ko bazikoresha akanama
kwanza bazabanze baze muri conference ku tariki ya mbere muri yo conference tuzasoza tu 12 by'idolari tuvuze tuti ibyo byo biraboneka ariko mu ndaye amafaranga na amafaranga umuntu abona rimwe najye muri conference muri Kenya ngenda na bus ndangije mfata microphone ndavuga sare iratitira iratigita haza umutingito muri sare ubundi nge icyo iyo byabaye ibyo bintu ndavuga imitwe karya abantu ubundi ngire nge muntu ufite ubushobozi nge nyine kwisi wo kuvuga umutwe ukakurya kana wa muri yo gukunanirwa oya ndavuga ingese ziri mu mutwe zikanyeganyega ukakurya ngongera nkavuga ukakurya iyo rero mvuze kabiri gatatu karindwi umutwe ukurya ingese ziri mu mutwe zihita zivamo noneho wazatangira gutanga ibitekerezo muri kampani ukoramo ugahita avuga ati we bakugire manager we bakuzamure kuko ibitekerezo ufite na post ukoraho ntibingana ntagari ikindi gituma umutwe urya abantu oya hari umusaza wampamagaye reba yampamagaye ndi hehe nasabye rifuti reba gusa rifuti muri Kigali muri Daihatsu uri kujya umuntu yanciyeho ngaranyemera afite Daihatsu ati urateze ndateze ati nge njya muri Daihatsu no abanyishira muri kakanya ko agati muri Daihatsu ntabwo urakwicaraho kagatebe kameze nk'ako muri kwasiteri kegereye kwa shoferi ubu wicaye umeze nk'udundaraye ndakabona imbere ya Roger eh no nicayeho abarampamagaye arambwira ati ejo nandi muri conference y'abatari ko waravuze umutwe urandya n'umugabo w'imyaka 55 w'umukadire muri banke papa arambwira ati wavuze umutwe urandya ati nsigara ndi kwibaza ngo ngenda tekereza cyangwa nigana abatekereza yagane papa ku rwego rwa mutabazi wowe ntutekereza ariko nawe abandi muzaho uzajya utekereza basigaye bibaza ngo harya nibi bari ibitekerezo kw'ibyo dufite mu muri wetamero ni zacu tubyite ara yakwa ko mutwa ari mamaze ubwo bashatse ko ufite ukoreye wetamero na ni gihaza ni wetamero ni so reka ngaruke rero aba fans and followers bamutabaza n'ese umuntu uyoboye county muri Kenya yitwa Kalunga ni muri Kitui County umuyobozi wa Kitui County yese aguruka aravuga ngo wa mugabo we ntago wavuga ngo umutwe nje mbone ko njewe ntatekereza hari abandi bagabo batekereza ngo usubireho na bus adaba ngo nyenda kwishyurira indege umugabo umwe yishyura indege arangira nkaho kandi icyo cyose zagiye muri Kenya muri conference baba bakwishyuye nge nzajya nongera nkwishyurire ubwo ibyo bya ticket y'abazakwishyura uzashaka uburyo uzajya uyivunjamo cash nubango muri Kenya iyo ngiye muri conference yo muri Kenya ngomba kugenda n'indege yishyuwe n'umuyobozi wa county kandi ntagari urwego nshaka kugeraho ngomba kuzamuka nkafata kuri urwa governor has panda sas ba minister na ba senator abo ni bo bagabo bacu ubu ni no followers bacu neze wo following bigende bite oya mbabarira umbwiye wo wo following bigende bite iyo nagu followinze wewe umufana wanje be a fan ariko you follow me so that so what no you follow me so what wowe you fan you are my fan eh you enjoy my conversations ariko abo bagabo baba bayoboye ibihugu bayoboye tutkudu county tw'ibintu tw'utkudu kw'intara abo ni bo bagabo banyeneye ko ubundi telefone y'isoni eh nkahita mvuga ni ibi bintu birakubiye ahani wo mutabazi nakugira so abo bagabo rero nibo ndi gutekerezamo yuko kujya Michigan biri mu nyungu zabo ariko akakubaza ubu ngiye Michigan ntabwo biri mu nyungu z'u Rwanda n'abanyarwanda n'ese nzaba ngiye kwiga gukora YouTube channel zaba ngiye kwiga international relations imibanire y'ibihugu urumva nta nyungu irimo hanyuma ntakoresha se nabandi dufite babyize harawasanze nyamugogo babyize munkunda amahoro arabuze babyize mujyane munkunda amahoro ubanyereke babahe baba abantu babyize baba bari kubyazwa umusaruro igihugu cyarabasabye amaboko bakagihana umutima isida mutabazi ubwo nyuma yo kubona yuko izindi digrafite ntago ziri gukora I Kigali aje kongera Michigan State University MSU MSU niyo university ya mbere kwisi irenze na Harvard kubijyanye na scientific research nkuko Harvard ni ya mbere mu mategeko
oya Harvard ni ya mbere mategeko MIT ni ya mbere muri muri IT muri technology Harvard ni ya mbere muri political science ni yo ubundi vamo abayobozi ba America n'abanyamategeko ba mbere ba America n'abasenateri urumva abasenateri n'abadepute akesha bari abanyamategeko nuba ngo warize Harvard ugashaka kuba senateri biba byoroshye lawmakers noneho iyitwa Wharton ariyo Trump yize ni isori ntite za Wall Street abantu bisoko ry'imari n'imigabane aba CEO ba mbere Wharton aba bari abahungu ebana yagukaraga ku buryo ehana banke yawe inyungu ikuba gatatu so kwigarukiye rero iyo Michigan yo izwiho ibintu byo kurema abashakashatsi abo abita scientific researchers kwari universities ishobora kwishyuza 2011 ikabiri muri 42 so byo nibikwereka yuko rero oya ariko yishyuza make ku banyamerika b'abanyamerika iyo uturutse mahanga nibwo isa naho iguhenda so ibyo se rero aba fans and followers wa hari ruhande rw'igice cyayange kingana gute kabari rumbyara kingana gute kingana muri miliyoni 55 keneye z'amanyarwanda kabarira ari tuzamushakamo nk'ibihumbi 5 y'idolari nange ubwanye nishakemo 5 by'idolari bibe ba 10 aba fans and followers nabo tubashakemo miliyoni tubabonemo 12 bizaba bibaye 22 ibindi 20 bisigaye ni ingerese nakubwiye yuko nacitse amaboko ya dutera utuntu tw'udufuka oya uva ku ishuri ukatangira gutera utuntu tw'udufuka ibintu byo gutema ibiti ibintu byo kubaza imbaho ibintu byo gukora mu isarumara ibintu byo kwikorera ibintu bya biremereye hariya ntago wiga gusa uri wiga unakora ukerekana uburyo ntago ari ibanga mfite deni rya miliyoni 40 none se rizishyura neza ko mfite imyaka 48 ningira 50 ngo rizishyurwa mutaba iryo deni rya miliyoni 40 umaze nk'imyaka 3 rivuga none se nyine ko ndivuga ryavuyeho ryaragiye se wekitaga abantu ideni kurivuga ntago birijyana urakora kuko wa mutwaro uri kutubwira ntago urimo bya bindi ntago ari wotamiro ari gihe ukora amafaranga atarenze miliyoni kandi ugomba kuba ugakora n'ibindi bikorwa ukubaka n'inzozi zawe rero iyo bigenze gutyo abishyuza banje ni abantu beza ni nikubita Michigan tanya utera udufuka twa Michigan na mbere yuko nza gukoresha ibyo mvuye kwiga hari igihe nzaba ngenda nishyuramo make make gaki ariko ari utura dufuka mugani wa itaya aba tugomba gukora mana ikindi umuntu ushaka ko ntagenda namubaza ndi hano nkora iki ibitekerezo byanjye kuri YouTube narabibahaye ibyo mu gitondo twajya kubona ibitekerezo byanjye narabibahaye ibisigaye birakubiye biragurishwa nago naga ari byubuntu ibyo mu gitondo twajya kubona ba pritinze yore pepa mutabazi kabarira Maurice nawe ariko baba kuko apa reka twese turabanyarwanda rwose izina rya rigoranye kuryandika yebwa ni ubushobozi umuntu ubufite eh urabufite bo ubushobozi mwifitemo bukenewe kuko sindi mutabazi waba ngo nta bushobozi azwiho ntago ndiho ntago uri mutabazi bareba icyo bakoresha ukakigu kabiri reka nkubwire sindi mutabazi abarimo ku rwego rwa 90% batakicira ngo ubone ko ari icyo mbarusha ndazi ko ntari uwo nguwo nabo bibarije cyogoze muri mwenyine nta kamera bashyizeho ariko ubona hari icyo turusha agahita muvande uriya muhungu wenda hari ibindi tubona gutya yambara uku akavuga uku ariko bigeze kuri gutya arakubiye wa turi ya ni heavyweight mutabazwa z'ikintu bitagutekereza nuba ngo mushobora ko mwabuze igisubizo cy'ikibazo runaka nakinjira abakubita ibitekerezo bitatu kandi ntekereje amasegonda 15 ugahita muzika aricyo cyaburaga aya mutabazi aje i Rwanda byakemuka i Rwanda byakemuka ntabwo tuba turi kukurangara na mutabazi yarega hari abagabo baba buri muntu wese afite ikintu ashoboye buryo kanaka ashoboye iki mutabazi nukenera ikintu bita strategic thinking mubwira uti kujya ngwino tubiganireho ha ndakaya ikindi duce ndumi ngo kubikoresha mu Rwanda gusa nzabikoresha kuri level ya Afrika Afrika ikeneye umuhanda wa gari ya moshi wa kilometero 400,000
za gari ya moshi. Uwo muhanda uzabahagaze trillions niyo umugabo udahumbya gutya na triangle n'iki n'iki. Nani biri kwavuga ngo Freemasoning ngo nibishitani kudakwepa amadolari. Ah! So rero ni kimwe cy'akabiri cya bije America. Bije America ni trillions eshatu z'amadolari. Bije y'umwaka ya America ni trillions eshatu z'amadolari. Rero kimwe cy'akabiri cy'iyo bije. Why atanga muri Afrika? Nuvuga ngo iri sufiye kumwandikira umushinga wanditse neza. Ukamwerekana yazana azungukira he? Azunguka ryari? Ari na yo speech nzaba mfite muri conference yanjye. Izagira hehe deje abashaka kuyatendinga 07/8/38/95 tujye no mu kiganiro 07/8/38/95 ushaka kwatendinga conference nyandikira kuri WhatsApp ushaka kunjyana Michigan andika kuri WhatsApp nimba utari muri ibyo byiciro bibiri tujye duhurira kuri YouTube nkukome nta icyo bitwaye ibyawe yego mutabareka none twinjire mu kiganiro sasa twari turi muri introduction abantu bakunda kuvuga yuko introduction yawe ngo iba ari ndende cyane ngo bajya kugeraho ngo megabytes zashize abo ni nabo bakunda kuntukamba ndeyo nange bangira ngo murabizi ko abantu umuntu yaravuze ngo yimbabaje nkubabaza kurushaho nange iyo nzi ko muba kigunga kuntukurimo nange ngomba kumarira mega bishoboka byose habikora mbigendera urabizi ko ari abantu bakwanga we nta muntu nyanga abantu bamtisha ari gusa isari buraryiki nese abantu beshe bandika muri comment yandiko cyangwa urumuhanga ngariko nguru muhanga ngariko nese urumva hari kindi wone umufana wone umufana burawo ngo eh none ushaka nkabo uyo ntaga ndayibon chaka ahubwo uwo bari umufana ufite daimoni ya jaruzi ngo umuntu uvuga ngo akaba yifuza ngo yabo ibyo avuga ari njyu bivuga ukurumva ngo nyifite discipline nambara neza ngo birenze ukwe na kuriya ngariko ibintu avuga yaba ari njyu bivuga wa urumva si uyu muntu atafite ikibazo agata umutabazi ariko uyu no muhanga mutabareka noneho tugaruke mwiyoboka mana apotre no cyangwa nako apotre ugemera ugiye kujya gushaka indi titire noneho izasimbura apotre akibazo ndo munyarwanda eh uje gushaka indi titire izasimbura po ndavuze ngo ndo munyarwanda tugane ndo munyarwanda rero byose wambaza nta kibazo isanzura yego kutambaza ibyo pa kutambaza ibyo ba besto ngo bakora ba bestos usaba besto mugane bakoritse nabonye umuyobozi wa RGB yarabyegereje umutima ashako arisa nibagirwa icyayobora kwa RGB ihagarara imiyoborere ariko abonye umuntu abonye aka video hagati nangira kanoze wino mwe babare muri wino bundi garagaze ikintu hano ariko ya bakutambaza ibyo aba besto bakora kuko yewe ngiye kumisha aka audio gatoya onde bakuri kamera Ngoda jangu mbisha yuko yungana ayo mavuta na washi kuyejera. Ayo mavuta se, uwasha kuyuhuza na yu. Muru hiru kwego. Kuko kumbanyine yuko yungana shogo. Sinago ni kumbirika ahusha kuyerecheza. Hina ayo mavuta mhamutabazi ya kuyuhuza na yu chango ya giru munungu yuhuza na ayo mavuta. Eka ngusibiza muru oboriju. So mi fa so la si da do so fe ma fa mi le do le mi fa so la si ariko ari gene nicaye mu rugo mudamu wanjye avuga ijambo ndavuga nayo ko uziko kwajwemo ni tubimenye yumvisha indirimbo ya Filipita siko Filipita ntara nabimubwira kandi arahita byumva siko nyuma ya Filipita tugeze duhura wan umva se yumvisha indirimbo ya Filipita ariko ubwo yaba ari iyihe nibutse indirimbo za Filipita ntagari nyisha Filipita
mata komeza komeza indi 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 taramata yakurisheho jugumira oya kuyindi yakurikije mata ngire yakurikije mata yayikoranye nande na marina what nakumena marina hari pampira mpipa ni biki pampira mpimpa siwerimbye se mu mata ya agakunda kukazana mu henshi iyo yakurikijeho rero twari muri jugumira hari imindirimbo yitwa jugumira none yivuyemo arangije arambwira ngo ngiye wundi umuhanzi ngo nemera ngo nuwo ngo none suwe ngo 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 uvuga ngo pampira mpipa naramuribye ndabaze ninjye wagushatse ndakwibagiwe na usiko abantu tuba tutabazi kandi ubwo tumara imyaka 14 muri vibes natekerezaga ko yagira izo nazirimo none ntera nazi ni izina rye ngo arya bamwitane ese wowe umuntu wemera muri bose nta nubwo uzi izina rye nibamwita Filipita ngo niwe Filipita mbese Filipita arizo kwaryo na pampira mpipa arizo kwaryo ariko yarafashe narakumbishe ndagagara njya muri koma mbese ingingo zakuzongiye gukora haciyemo nk'amasaha 3 ye nuko ari atwa tugeze tugeze ku tugeze muri fami dosira so famire do ngiye gusubiza icyo warumbajije nshiye muri dosira so famire do musubize ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no guse kandi nitwibagirwe yukaho tujyaho yuko gusenga kwacu kugera ku mana data umva nkubwire mana njyewe uzanshakire yanga izaki urumva uzanshakire yanga izaki ibintu by'indirimbo muri studio idahenze reba uburyo nabyisuma ushaka kumushoramo yego nabipeze ntabwo dusoze kurura mwana iyo umuntu afite talent njye ndemera ntabwo dushoje kurura mwana iriya ni impano y'umwuka wera iriya ni talent yigenda twagiye kurura mwana turacyari kurura mwana urana ni impano y'umwuka wera iriya ni impano y'umwuka wera kurura mwana wari uri guhanura avuga no mundi yanga zaki studio itari iyo kwa element yonye element yarankanze naramuhamagaye ambwira mili dolari aga ni mili dolari audio ndavuga oya ubabwire ko ntahari yazo karitsi rabo ntuyemo ariko indi studio itari yo ngiyo uwo muntu w'umugabo ngiye oya oya uyu muntu yashoboye tujye tumushyigikira reka tube turetse kujya kuri yanga mwana rero warumbwiye ngo uri mwana iriya mpano ni impano y'umwuka wera ni impano abantu benshi batangiye kwikemanga abayikemanze uzabaze ngo mufite impano z'ubugenzuzi icyo kibazo cyonyine mese bayikemangira mu mubiri bayikemangira muri suruduwiri bayikemangira mu zihe mpano kuko iby'umwuka bigenzuzwa iby'umwuka bindi none bo babigenjuje ibihe wasanga uri kunywa suruduwiri yaragiye kubigenzuza suruduwiri ufite amatiku uwo birwa bazamura amajipo mu mwanya magambo abagiye kubigenzura bafite impano y'ubugenzuzi cyangwa ntayo bafite mutaba wogenzuye wa mbere yo gukemanga impano y'umwana tubanze dukemanga izo mpano zabo z'ubugenzuzi tumenye nimba zaraturutse kuri mwuka w'Imana kabiri none se barapinga indimi avuga cyangwa barapinga ibyo ahanura ese ubundi arahanura cyavuga indimi ntahanura ese kuvuga indimi ntahanura indimi zitagira guhanura simbiza yaranahanuye arako yahanuye nakumvikira akira umuntu yuko ari uko Imana igiye kubigenza none se ubundi tukiri aho biri nango sima kamaze amezi abiri muri Faisal mwaramusuye mwakanze akanyenyeri oya ibintu byanyu byo bwanga umwemera abantu ubundi biba byubatse gute murabemera tu gusa tu ntiyahanuye ni mwabonye umugisha
umuntu wese uko yakunze tasiye washatse nimero ye warayibuze kugira ngo ukanda kanyenye Faisal wowe wayikumaza amameza abiri ni wabukeneye amaboko y'abandi ubwo ni ibyo simbigarukemo ngaruke rero waruye kuvuga iki mufite ikibazo kundi mi mugifite kubya hanura cyangwa hanura adasobanu ko Paul yaravuze ngo nimba umuntu avuze igindi Mr. Menyekana ariko mwitano akaba atari muzisobanu ariko urabizi ko biri nango sima kubwira ngo mini power fard abantu bafite ubwoba urumva ko nagakene uzisobanura kuko birasobanutse uriya mwana ndabaha bawe indi mizi cyongera muzizi iki ngo nuko ari umwana Hari ari imyaka kuzura umwuka wera mbese no kuvuga mu ndimi sobera ntiyabihari oya nyine bayitwereka muri birigaye ibintu byose biroroka ubaza umuntu uti ubikuraho ubundi ariko na Yesu yatangiye kujya mu batambye afite 12 ababyeyi ati mwana reka ngo amakuru ndiko bona ko nta makuru bamufite amazi kwera ko nta makuru bamufite twari ikinyinya mu midugudu habaga musare habaga umupasteri wahanuraga byatara ariko kubera ko yari yatinze dutangira amateraniro 2011 baza guhagurutse umuntu ngo bamusengere urimo abazimu yari arimo ibintu bita amahembe nduva amahembe ari yarondora se amahembe se yagira ibintu byo kurondora umuntu ayo mahembe yari ari muri uwo muntu bashatse kumusengera itazahagarara ku ruhimbi bashatse kumubwira ngo aruveho ya aranga aca umurongo ku ruhimbi ati Renga nkomene nti hagira umuntu rengura uyu murongo ndamushwanyaguza abibwira abahanuzi baba hanuzi bashaka kwikokinga ngo bawurenge fatu mwajugo nyiriye kandi ugaka kujugunya ahita nakurasaho ngo wowe baherutse ngo kukurongora ngo wowe ngo nubwe we korari ngo ndungu nani cyo waza kuranyirukana akakubwira na hotel wagiyemo na nimero ya chambre Hoteli na nimero ya shambura kayivuga. Gahita gukubita ikibatsi cy'umuriro. Noneho agize kuba kuje aguteye urushyi, agize no kuba aguteje urusengero. Abantu bose bari bazi ko bakoze bakuruye amashanga y'abandi. Bahise bajya kuri toilette. Bahise bajya kuri toilette kandi bahoze barimo bavibura ngo biri nango sima. Noneho ari amafuta yuriya mugabo ndayemera uzakinisha abandi batumisha ariko yamutumisha ndamwemera kandi urabiza batumisha inemera ni bake ariko iyo yinjiyemo neza ibintu bibari birimo neza none ore twagiye urumva papa babiri nango sima nibasohotse hasigara kana kare gafite imyaka yako 11 Yoni nkuru ya nyayo mutabana. Inkuru yabaye ndi mu rusengero. Nge bari bantumye nk'umwigisha. Buriya mu bantu wakinira uzana ibintu by'amashitani imyuka mibisimbamo. Aya. Agomba mariko buriya. Kandi ugize ibyago nkabimenya kuri kunyina y'imikino yo kujya kurogesha. Ah, na rusoro ribibonye umukiriye. Nkujyana yo rwose. Uramurogana. Ya nyine imikino n'abarozi rwose. Nawe somye jambo rirambira ngo ntukemere yuko umurozi abaho. Nawe uramuroga. Oye, upfuka mahasi. Kagira amagambo abiri cyangwa atatu watura. Ubundi kuri radio Rwanda gakoritaza bango ejo yari muzima none yahwereye. Akazana cyakinanga ngo Je nako njya nyumva ari amatangazo. Umva rero cyo cyakubwira. Ako kana kahubuje igitenge kakacyakuma mama gahita kagikenyera kamaze kugikenyera karagipfundika kagikenyera kari kwegera imbere wa mugabo urimo amahembe arakitegereza bakangaka kose arafunga neza amwitegereza abone nta wamukuriye ishanga arafunga igikwembe neza atangira kuvuga mu ndimi umupeti yaramwegereye kandi cyari kigabo kinini arakijisha gifata mu mukandara aragisengera kiryama hasi arangije wari wabona abamama b'ibifaru basengera abadayimoni uburyo babikora yambaye urabona nyine ni bari mu ADPR aba yambaye ikanzu cyangwa ijipo kandi ndende ahita mujya hejuru
agahita afunga amavi gutya agahita ukuguru kumwe hariya kubundi hariya yamugiye hejuru gutya amava afunze akana kamugiye hejuru acaka kwibirindura wapi shaka gukororinga wapi gakubita ihembe mpaka rimusohokamo ndanye ndavuga naye namavuta ndavuga naye namavuta muve kuri bya imyaka ingahe mu kare gafite 11 muri 2011 kinyinya mu rusengero rwabaga muri sare y'imidugudu y'abarokotse genocide yakorewe abatutsi none rukumbaza ikikora ukana none aka kana ukageranyije nako ngaho Yesu yaravuze ngo nimureke abana bato ukane ni mucecekesha abaviye ngo namabuye azahanura barabyumvishe nicyo kirere cyatse kuvuga yuko amavuta yura mwana wa yakonfiri no nago nge nde hano kuya confirma ko ngiye kuya confirma byansaba kujya mu kirere cy'impano y'ubugenzuzi ya zoomingere Mose yabwiye abantu badafite impano y'ubugenzuzi ngo bajye bakonfirma amavuta gute ngo ibyo umuntu ahanura bijye byemerwa ruko bisohoye ako kana k'ikinyinya na confirmye ko kajwe ubuye ihembe sibyo amavuta ya mutabaza ajya kwemerwa nashiririje urushwima muri sahara rwana ne aba bishop n'abahanuzi bo muri Kigali Sengera amaso ahita akira ko kanya siri plus ayo mavutwa yemera Mose aravuga ngo umuhanuzi w'umuntu cyangwa se amavuta y'umuntu yemerwa ruko bisohoye ariyo mpamvu nyine navuze ngo hari ibintu nyemanga kuko na n'uyu munsi sindamenya arizaye narize iki n'indyo bora ADP nge ko mu mboni yange rizicyaye bora ADP kurenza rizaye mu mboni yange Izaye ni umuvugizi mukuru wa ADP Isaya yoboye impapuro n'abakozi ba ADPR bahembwa n'amaturo na bije ya ADPR zica kayobora iki muri ADPR ayobora imyumvire ya ADPR ideology what is thinking reka ngo baze mu rujyo ari umuntu uyobora ibyo utekereza n'umuntu ufata imyanzuro ari yagafunga gafungura uba kuyoboye nini awacyumvise neza aho icyo kintu wacyumvise neza kubga usabwa imana gere bwitore baramuhagaritse urabyibuka aza kwi oya usabwa imana yinjiye mu rusengero baramusohora nimba byari kwigaburo sinzi imaye makuru yafite uwitwa kava amahanga basigaye akora mu Uganda hari sinzi nimba bimeze bite yari evangeliste muri ADPR cyo gihe uyu munsi na apotre yavuze ijambo nimba revugiye gacinyo nimba revugiye he ngo ibibindi ni muri yari kwa Gideon ngo nimuyifate mu bihishe amaturo arakushumuka ya ADPR zo muri Kigali agabanyukamo nk'inshuro eshanu cyangwa umunani icyo gihe ari Isaiah hari ijambo yavuga amaturo akamanuka hari iryo yavuga se akazamuka uyu muntu rero uvuga amaturo akamanuka inshuro eshanu kandi wowe utavuga ngazamuka ntaga bari wowe ubuyoboke ndaguha urundi rugero zero ni tempo gitwaza avuze ngo tse miliyoni ijana zamanuka bari aba bishop bavuna ingoma bashaka kumusimbura bo bavuze ngo tse zaboneka ubwo biravuze ngo uyoboye zero ni ninde ni gitwaza no biranavuze ngo none se kankwereke restoration kimisagara nibirukanye masaso Niyagiye akajyari akazabonita niyagiye agafonda hariya 12 ariko buriya ninde muntu muri restoration wavuga bikaba yategeka bigakomera muri restoration urenze masaso ntawe siko kuri rero iyo umuntu afite ijambo rivuga ibintu bikabaho mu gihugu uyu muntu ntago ari umuntu bakinisha no muri politike nawe uwo muntu dukina nawe umuntu uvuga ngo bibe bikaba ndaguha urundi rugero Idamanje yaravuze ngo abantu bazinduke ngo bajye kuri president bigaragambye ntibajyayo abivuga ntibahise bamufunga ariko hace nk'imista tuyera bivuze bataragiyeyo nyuma baramufata akantu uranyumishe neza avuga ngo bajye kuri president bahise bamutakaraho ndabyibutse video yasohotse bahita bamwashyira na yombi okay ariko nshatse kubwira iki Julius Malema ajya avuga ngo uyu munsi ntangaje ko nta kazi gahari hazaba imyigaragambyo abakozi bose ntibaze ku kazi uyu muntu utekereza ko baragafuka imvugo arimo
oya ni umuyobozi w'ishyaka rya AFF the opposition muri South Africa cyaza kukwereka iki riziki ndagurujyo izesho akwigisha kuboneza urubyaro muri ADP bizike gahitaza akavuga ngo biri nango sima nuwari washyize magapira gahita gakura abasinziriye hari kamavuta ngomba ya biri nango sima mushaka ahantu haraba harwaje aho ubona kaje kumva n'icyo Rwanda nduva namuzu ni kosa mandi kawota biri enebe ariko kandi nabwo gambere yakoze mu kiganza cyane ngeramo ngo yabasinziriye hari kamavuta ngomba ya biri nango sima mushakira ahantu haraba harwaje uyu mugabo w'Imana ndamukuye kana waramu turakunda nuwango izasha kwa kwango muboneza urubyaro ni gahunda ya leta ndabibabwiye nize theology bizisaka bikubitira mu kirere umva nyobozi kaza ikabivuga bizice gahita zagatera kamera agahita avuga ngo biri nango sima ati ndabagwiza ukuri ko muzaringa agahita avuga ati narindi ku musozi ati mbona abantu bari kujya mu irimbukiro ati kandi rambwira ngo ufite agapira wese agakuremo hari ubwo uyiyoboye ninde simfe na leta ishaka kuzifunga none se tuzagira insengero ziyoborwa mu mapuro na Isaye ariko mu bitekerezo ziyoborwa na Bill Nango Sima tutazifunga reka sha akarakara ibintu leta ivuga kuvuga yuko usanze kuvuga yuko riziki afite power kurenza abayobozi muri ADP. None seka nkubaze. Wigeze wumviza ye avuga ngiti kiraguye. Ariko burebye abantu ba ADP bizerera mu giti cyaguye. Nibwo bamenya ko biri nango sima taragafuka imbugo arimo. Bityo rero abayobozi bo muri ADP bazaze mbigishe kuri discoire. Oya kuri discoire. Iyo umuntu avuga akumvirwa kurenza we mu bwami ukora iki? Uramwiyegereza ukamuha umwanya. Ya kwangira gufata uwo mwanya ukazamura inkonje gutyo ukayimanura mu gihori hori iza yakora iki kuri riziki uretse kumuheza muri ADP yaje kubivuga yakora iki nyine muri ADP uretse kumuheza kandi ndangije kubivuga ubwami bwose nuko bigenda nyine muri ADP ni ukumuheza nicyo cyonyine uko uri mutabazwa akora ikigano kikaribwa n'abantu miliyoni kivuga kuri politiki gusa nta bintu byo gusetsa nta brage zirimo kikaribwa na miliyoni kugeza uyu munsi ninjye muntu wa mbere warebwe n'abantu benshi nkoze ikigano cya geopolitique kirebwa n'ibihumbi 200 kuri 3D TV ndi kuvuga kuri M23 ariko reka tuvuge ubashe gukora cya miliyoni wakora icya kabiri kikaribwa na miliyoni byose ari bya politiki uri kumva nk'urugero leta ikavuga ngo dutanze nimero abantu batange ijana igihumbi mu gaciro ugahita uzuga akora ikiganiro kikaribwa n'abantu miliyoni ukavuga utari ko y'abantu bavuga ngo dushyire mu gaciro ibyo ni ibiki ukimara kuvuga gutyo ngo biri nango sima bagategereza n'ijana ntibize kandi mbere baravugaga umunsi ukarangira miliyoni 200 zagezeho yero pepe igomba kubona akazi cyangwa si nkonje n'ikindi kimwe muri bibiri yero pepe iri uburyo bubiri hari yero pepe tuzi ariko ari no gucana muri gobyo rakaga ariko tamira injya ukavuga ninjya mu kanwa uvuga n'inzara tamira banzurije numara kurya tuzaganira none sibyo byose ADP barabikoze ndakubaza ikindi kibazo nimba kavamahanga yaravuze ku muhima baturaga miliyoni 8 ku cyumweru kimwe ariko imenye amatora ahandi bantu batura ntanayashinzwe batura miliyoni 8 ku cyumweru zikajya muri ebyiri hari amanutse esheshatu arinda avugira ijambo kuki utafashe enye ngo uzimufungire shaka amazi umwe tamirurije twabimenya ko ari umwuka wabanje ugatamira ukarya kongera ukabivuga
Aye, je ne m'oublie rien de ça. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Nta mukire uvugira hejo ushase kuvuga ko bayizayi nabo bira byose babibona barize kibavuga bakabirenga ko bera arabakire amagambo coach gahera avuga na ya sky to amenshi na ya na sky neza twirwe tubaza ufite amafaranga ariko gahera nawe arayavuga oya ndakubajije twirwe tubaza ufite amafaranga ariko twabivuga ariko gahera nawe arayavuga kurugero bayasha yonaye kumbwira nibiki na abantu bake bavuga bafite njya mu kanwa ni bake era ariko bivuga mu rwego rwa business era bivuga mu rwego rwa business nyina ariko umva vuga agenza gake aba VIP tips eshatu ahora na tips eshatu ndagwa tips eshatu ah so urumva rero tujye tutubwiza gikuri Riziki Chantal umufashe hahita mvuga yuko ari uyoboye icyumba ari ushinzwe ari umwe mu bayobozi batatu bashinzwe icyumba cya Nyarugenge kandi ari uyoboye agace bita gusengera indwara uva kwigisha none politike mu gake nikwigisha mu gake wakora kuryo ari umuntu uzaza ukagira nk'amahirwe akagira umuntu uzaka musengye akambwira akakize sida akajya kwipimisha yatanze hari makantu kakabazo akaza kurega mu buyobozi baransengye ntanga nituro rwose nge mfata imodoka nshyiramo umuceri nshyiramo igitoki nshyiramo inkoko bambwiye ko kanseri yakize sanga nkirwaye imiti nayijugunye barangiza mu nama mukagira gute nyine mukamwereka yuko ibyo bintu mwabinenze uzi cyo biba bivuze mu nama asaba imbabazi uzi cyo biba bivuze afite umushahara w'umumana tucyamagana ni igihe ashatse kwangoreka njye ku ruhande nkora ibinyuranyije n'ibyo abayoboye impapuro bavuga ashiduka ya nkuru yageze muri media kare umuvangirwe byemejwe no mu nama akanabisenyaho yandi magambo yita ugira gute uceceka reka nkubwire baragufatiye ku mugore w'abandi bakagufata n'amavideo n'amashusho sura ko ngo bitemeye muri libo kugaragaza ayo mashusho ariko ukabuze ko wafashwe bakanabifata ntibije hanze ukabuze nababifashe naho bari reporting nago washinga ishakasha naryo washinga ni byavamo se oya we oya ariko buriye byagora urishinga se gute kandi urishinga nizo videos zigahita zishinga irindi biri nango sima we urushaka kurishinga za videos zigahita ziba ngo biri nango sima tugende rikake rero mu byukuri nuko ubwami bwose bukora kuki narimvuze iri jambo narindi mvugiye kuvuga ngo uyu mwana muri kuvuga ngo impano ze ntimuzumva twibaza icyo kibazo turamushyira mu gatebo kamwe n'abo bahanuzi cyangwa se bashumbwe na Riziki yero pepa ibayobora yajeho Riziki bahanura ngo ibiti biraguye ngo amaraso aramenetse ngo biri bya gatatu ngo biraje ngo niba meshake kandi ugasanga mu mezi atatu ashize cyangwa mu mwaka ushize atarigeze asengera kanseri ngo ishirire akaba atarahanurira umuntu ngo amubwire ngo mu minsi itatu urabubonye miliyoni 70 ngo azibone ubundi uyu muntu ahanura igiti gute njye mbabarira umbwire mu mezi atatu ashize nta muntu waje ngo akubwire ngo
bagiye kunsora mu nzu bayigurisha cyamunara ngo umubwire ngo mbonye hari ubutabazi bwo hari umuntu giye kuguha miliyoni 80 ukishyura 70 za banke kandi uwo muntu ntago muziranye ni umuntu mwahuriye ahantu mu nama arakwikundira agiye kuguhamagara nimuganira akomenya ibibazo byawe ahita agira ngo mpa nimero ya konte numara kumwa nimero ya konte araguhamagara ngo muhure aragushyira amafaranga kuri konte yawe miliyoni 80 narangiza muhurire kuri Serena uwo muntu azakora komande ya speciale cyangwa se coffee cafe ore aho nshatse kuvuga iki ukamubwira ati kandi ibyo biraba bitarenze Mr. uyu muntu niwe wemerewe guhanurira igihugu ngo igisikiraguye hari byizi kuri riziki aho zicya sengera yigeze agira ikinanura atanga iminsi atwakira wagisohoye kirasohora hari icyo uzi nsubiza ariko tugani ntabwo riziki muzi mu buryo bwimbitse tuvuge akubwiye ngo ariko reka tugaruke kuri riziki mbwira ikintu kimwe urakimbwira kuri riziki ukimbwire ku muntu bita Meshake ukimbwire ku muntu bita Marcel wasibye video ze kuri Comrade TV aha uko na Meshake yasize yasibye video kuri ariko mutabawe ukirengagiza amateka abanyarwanda bazi kwizina Meshake nge nsubiza umuntu bita Elisa yabwiye umwami ngo bazadutera abasiriya ejo baciye hano avuga igihe bazaterera kandi koko biraba ntago yabahaye iminsi myinshi yabwiye ngo ejo bazaca hariya badutera bajya kwa bafatira n'ubuhanuzi butarenze iminsi 3 kabiri nshakira Meshake ubuhanuzi yaye umuntu butarenze iminsi 3 uzi akabutanga ubwumva bugaso kandi ubwo ibintu byumvikana kare ibintu biri extraordinaire mu bisanzwe muri logique bitabaho akagira umuntu ati oya wowe ni Mr. tubikagenda gutyo kandi koko muri yo Mr. tubikaba Elisa tumuziko yaje mu mujyi warurimo umujyi mwiza arangije aramubwira ati uyu mujyi wacu nubwureba kare mwiza abagore ndazivamo kubera yuko isoko iraroze ibyo tubyita collective embargo mu buryo bw'umwuka kuba hariho umuvumo uri ku mudugudu wose buri hari ibigo by'amashuri mu Rwanda biriho umuvumo hakaba nta muntu wabyize wajya kuri Ropepe hakaba n'ikindi kigo kibari ikigo cyumva cya fake ariko abantu bagiye kuri Ropepe bagiturukaho ugasanga niho vene nuwanga umuntu ashaka kugira gukina deliverance y'umuryango wose ashobora gukina deliverance y'umurenge wose ngo ndagurugero rwabaye se akarere ka kanuza ka Rwamagana yari riha abazimu abahungu bo muri zone temple abintasesa bo muri zone temple nyine mvuga makuru yabaye nahagazeho bafata ituro barishyira umutumishi utari na gitwaza yari atari mu Rwanda ari muri Amerika baranje kuri muha bajya gusengera karere ka Rwamagana Rwamagana yabagi ya nyuma mu mihigo ndabibeshye se ntabwo byabayeho bamaze kubisengera Rwamagana yisiba nimba ya mbere nimba ya kabiri mu mihigo ayo makuru abaye ntago acemo n'imyaka irenze 10 cyangwa 5 hari simbizi ukiza yuko neza ayo masengesho wa nyuma iba ya kabiri ayo masengesho basenze niyo atunye Rwamagana izamura oya vuga kare ibindi noneze wamubwiye kare ibindi ko babaga banyuma se ariko n'urugero abo ngabo bakoze ibyo kuri Rwamagana ntago ari watubwiye ngo igiti kiraguye nakubaje ngo riziki ni ikihe kintu yahanuye kigasohora uvuga ko Meshake ngo yahanuye ngo ihanurwa ry'indege ya Byarimana ubuhanuzi bwo mu myaka 30 ishize ntago tubikoresha amani yarabaye ni ubuhanuzi bwo mu mezi 3 ashize niyo nshaka nyine yarabikoze amavuta iyo ngo yarafite n'ikendura yazo njya nyumva none si ibyo numbwira nibiki tureba amavuta ahagazemo muri aya mezi 3 ashize uri ariko ubwami bwose bukora kimwe uri ko cyacyangwa mwaba gutuma ngo kigomba kuba kitarengeje amezi 6 cyangwa 5 ibyangombwa byinshi no clients bakubwira kigomba kubitarengeje igihe kingana iki rero 6 na 6 atandatu yishatse
nje nyereka icyo wakoreshejwe nyenze abatumishi bakizaga sida akagwira ngo jya kuri Faisal barapima basanga itarimo ugiye kuri baho urasanga sida yaravuyemo kandi umuntu arasigaje abasirikare mbarwa yewe narabyiboneye ariko uyu munsi agasengera umuntu urwaye ibicurane bikanagukira nje ndabazi nka babiri basengeye sida zigakira mu myaka za 2005 ariko uyu munsi utambwira ngo sengera ibicurane nje ndikubwira ngo nyereka umuntu ko mu mezi atatu ashize yahanuye ikintu kigaragara yuko kirenze ubwenge bw'umuntu kigasohora bitarenze iminsi itatu yari yanayimuhaye iyo minsi itatu ni ibintu bitatu ramwira ngo what when how iki kintu kizaba bitarenze iminsi itatu kizaba gutya kandi icyo kintu wakivuga abantu bari aho ngaho bakumva yuko urengereye wareba nk'urugero rwiye mutabazi ngo ugiye kuzakora mu kiganza cya Paul Kagame ngo murasangire ranje oya ibi bintu tubwizanyije ukuri tubwizanyije oya Bruce Melody nawe yakoze mu kiganza none urenze gukora mu kiganza ngo muzasangira na ranje ukamwaho kandi biraho mu minsi itatu sha riziki naje hanura ikintu nk'icyo wende tabwa kuri mutazubwe no kuwundi ariko bigaragara ko ari kuri revo ya mutabazi ibyo kugira vode ngaramukora mu kiganza ari senateri wibimbwira nge ndashaka umbwira ibintu bigaragara ko birenze ubwenge umva ukuntu nuza yakoze Gideon ngo mu gitondo cyangwa se mu isaha ibi byatsi byuzuye amazi ubu bwoya bwatose mu isaha we bw'umunsi mbwira ubuhanuzi handi abura Paul yabwiye umuntu ngo uhere akakanya wa muroziwe bagiye kuranda tugiye gutupfa amasa akakanya akakanya nubwo ngubwo nshaka njewe nimba udashobora kubwira umuntu n'iziki nago wamuvuga ngubwe ngo njewe uyu muntu wamvuze kuri YouTube iniye ndategetse YouTube nyiri Google agiye guhita yishiririza ibure burundu izanagaruka kabiri uyu muntu wamvuze gutya agiye gutarwara paralyze y'uruhande rumwe kandi mbihaye Mr. kuko mu Mr. ibyo bintu bibikaba uramutse wowe uje ukavuga ngo biri nango sima aho natangira kubyumva bityo rero abantu nibaceceke ku gihugu babanze bajye gushaka umuntu His Excellency yavuze ngo umuntu akakurindagiza taranize ngo we warize ngo nta nibimenyetsa guhaye nabonaga ari nk'uwo agafasha ibishara bati nka ministri ngo mba numva nakubita umuntu yaje kuvuga ngo biri nango sima atarize nta nibimenyetsa afite urabona ko hano kagira ko umusaza ugiye ufite ibimenyetso mwaganira umva ubundi bimenyetso ngo njye guha ikimenyetso cy'umuntu wampanuriye ibyamanuriye ntabyo ndakubwira ariko ikimenyetso yampaye ajya kubimpanurira twari twahuriye kisoro yari apotre sindi kwibuka izina rye ariko yari igikara kundenze twari twagiye duhekeranye ku kamoto mu ivumbi rikatwuzuraho mu ivumbi nta kasike babahaye muri babiri muhetswe Imana yari itaranzamura ubu ntabwo washyira kuri moto ya babiri reka oya njye nagiye muri Kenya bazana V8 kunyakira ku kibuga ubwo uranzana mu mavuta yo kwinjira kuri moto turi babiri ayo ntabwo yari bukunde reka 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 umva noneho yarambwiye ngo ajya guhanura muri presidence ya Uganda bwa mbere byagenze gute yageze ku muryango ati ndashaka guhanurira president batiye uhayobora by'umutekano aravuga ati umuntu mumujyane muri zashokeye mubanze mu musobanurire ariko urumva gusobanura mu rurimi rwabo ukumva kandi wagiye wayobye uwo mugabo akibimubwira wese amubwira ngo wowe ufite umugore uherutse gutera inda arabyara kandi buri kwezi umugendera amafaranga angana gutya wamufungurije konti muri banki yitwa gutya kandi umugore wawe ntabizi urabizi kabimenyere ritarema ati kandi umaze iminsi ufite ubwoba ko urwaye sida uwo mugore amaje ngo none ntayo ndwaye mama ko koko se ndayirwaye cyantaye avuga ati none se njyewe ndavugana na president cyasimvugana nawe biri nango sima ndavugana na president cyasimvugana nawe yese amukingura imiryango yo mbati ahubwo nabandi bose nabandi ba president batavugana nawe niwe uravugana nawe abo bantu batubwira ngo ibiti biraguye bafite ubundi hari ibintu bita kuba ufite ubuhamya n'ibihamya umva
iyo kuza umbwira ngo ejo nashiririje ka YouTube ibyo ni nubuhamya none ibihamya nugo itubikora surplus urugero wena ntago abikora kuri president ko kuri president ntago byakora buriya president ntago amuroga ngo bikunda n'abantu batabize papa ni wamuroga ngo bikunde president ni wamuroga ngo bikunde niyo abarozi bo muri Tanzania bakiteranye katatu uri umukozi w'Imana ntago wakatura kuri president ngo bikunde ariko nka minister birakunda rwose mbona warengera uri minister nahita muteza stroke nimba ari akantu kihuta kitwa stroke ku muntu w'umuyobozi yewe we imitsi y'ubwonko iraturika ni nko kubipa uku ni nko kubipa ariko kuri president ntago byakunda niyo president yaba yarengereye ijana ku ijana ntibyakunda uzi ikintu biba bimeze se abo ba padri na Imana bikunda bajya muri Tanzania ntago bajya abo ba FDLR bahita bajya muri Nigeria president Imana imushyiraho uburinzi yasenga atasenga ishyiraho uburinzi icyo cyo nyizi neza ariko ni urugero wamugeraho kugira ngo nyine ubone ubuhamya n'ibihamya ugahita umubwira nka sekretari waraho hafi ati sekretari hari ikibazo ufite mu buhumekero ati ntacyo hacyo ati ndi umusportif ati nje muri gym rwose ati ndirukanka cya cyuma kikenda nkenda kugisiga ati ugiye guhita ubura umwuka kakanya ugiye muri koma ndaganira n'umusaza uwe uri muri koma agahita jya muri koma cyacyo gihe ariko buriya baranakumva buriya baranakumva icyo gihe ariko aba bandi reka nkubwire ngo nago president ahanurirwa n'inzererezi reka nkubwire nago bibaho yego mutaba reka tunasoze abantu bashaka kumenya uko president muhanurira bajye kureba inzozi navugiye kuri bwiza no ku kwezi 2022 barebe uburyo nabikoze hanuriye president kabiri nta nibyo nzongera noneho kugira ngo wumve yuko nange nago nabyongera uhanuriye president nabwo nabyongera bakujyanye haha kandi byarasohoye ubu ndugomba guhanura president ufite ubuhamya bubiri n'ibihamya bibiri cyangwa bitatu ubuhamya bubiri n'ibihamya bibiri cya bitatu warabikoze natanze igihamya kimwe cya kabiri cyasohoye dutora Paul Kagame 99 uzajya kubyumva ariko ko biriho umva nyine nkubwire ko biriho wajyaje kubireba yego mutabare cyo navuze ngo ikibanga abatana ubunage bumva cyo ndi kuvuga navuze ni narose ndi mu kigo cy'amashuri hagati gifite panti manuka hepfo mbona abantu bari hepfo bafite ubwoba ku mashuri yo hepfo njya kubareba ijwi rirambwa ngo ugende ubarebe ubahumurize bagezeho nsanga ndabaza ngo mufite ubwoba bw'iki barambwira ngo hari ubuhanuzi buri kuvuga yuko FPR giye guhirima ku butegetsi kabiri yuko hagiye kuza intambara mu Rwanda iturutse Congo ndangijwe ijwi rirambwira ngo babwire ngo umuntu wese uhanura ibyo bintu ababeshyera Imana ntiba yabimutumye mu nzozi saa 10:04 narabyose mpita nkora screenshot ya telefone yanjye muri stable kugira ngo n'iminota bibereye nyibone saa 10 mu rukerera n'iminota 4 ijwi rirangije ndazamuka ruguru rirambwira ngo zamuka ruguru nkwereke ikindi nzamutse ruguru nshaka umuntu w'umuhanuzi ntabashe kubona mu maso abara avuze mu ndimi amaze kuvuga mu ndimi agira ikintu ahanura ariko akerekeza kuri president icyo gihe kuri izo YouTube nabivugiyeho naragihisha ariko nari nkizi n'ubu ngubu kandi ntacyo ndi buvuge ntago ndi ikirongojyo ndangije numva ijwi rirambwiye ngo n'uwo baraje bamuhamagare nibwo naje kumenya yuko aba bantu bahanura ngo igiti kiraguye hari igihe bazakira telefone alo ni mwebwe muhanura ngo amaraso aramenetse koko se muba mwabibonye muze tubiganireho muze mufite ibimenyetso n'ibihamya oye none se buriya meshaki yasibye video zo kuri YouTube ze zose ariko manza yarasenza kumva umwuka mwemeje kuzisiba cyake n'umuhanuzi mukuru ariko se mbibujije njyewe
ntago nje bibujije nje ndarota ndarota nuko ari inzozi se nigirira ndangije numva aravuze ngo nubo baraje bamuhamagare iryo jwi rirambira ngo ubwira abantu ngo harya mukunda kwita mu kizuru haraba naravuze ngo haraba ni Kigali ariko ngo nashaka kuvuga mu kizuru ariko ntago nari kubivuga icyo gihe byari kunkoraho naravuze ngo haraba ni Kigali eh Kigali Nyabugogo haraba ni Kigali batekereza ko 2024 bazaduha umukandida wa FPL utari Paul Kagame nibyo bintu mu bisubizaho mwabikwe mu nabyibagirwe niko navuze ugiye uragisanga iracyahari 2022 niho nabivuze aho hanuye 2029 buri nge ndarota none se nakuye ko nazirose kabiri ibintu byo kwerekwa ko byajwemo namayerekwa namabonekerwa wabayundetse ko byajwemo noneho ndababwira ngo ikimenyetso kuko umunyamakuru yasabazaga ikimenyetso kigaragaza yuko icyo gena amazi misi mbuga ibyabari nyahe kutari kwigura kuri leta ngita gutera inkonje ni igiki ase ujuhanura yuko FPL itagiye guhirima kandi ngo hari abantu bakihirima ni iki kiratuma tutabona kuri kwibonekeza ndavuga ni rero ntago nakibonekeza mvuga ibiri busohore umupaka wa Uganda urafunze ni nufunze aturafunze haro zaza umuyobozi utari muri generation ya ba Museveni ukiri muto uwo muyobozi abakunda Paul Kagame nk'amatwi n'amabinga niko navuze nakoresha jambo rwango nk'amatwi n'amabinga uwo muyobozi azafungurura mupaka kabiri umuntu urwanya Rwanda uzika ari ku butaka bwa Uganda ashake aharengera kuko nahatinda uwo muyobozi azamupakira mu makontenera muzana i Kigali ndabizi abantu muri bari buntukiremo harimo nabakora nabakora politike zo muri IRNC ni bari biki sinzi ibintu nk'ibyo bari muri Uganda Kampala n'ahandi hatandukanye mu bipinga ariko bitarenza amezi 3 nabaye amezi 3 bari babarizanarize bari yabatubwira ngo igiti kiraguye bari baduha amezi 6 ngicyo giti bavuga kigiye kugwakirwa muri amezi 6 bari babikora bari ubwo ndi kuvuga ibihamya bora bavuga ngo ni ubuhamya bari batwereka umuntu bahanuriye mu misa tubikaba ibihamya bari batubwira ngo iki kitarenza amezi 3 iki kintu mbabwe kiraba nge rero narabivuze icyo gihe haciye mu amezi 4 umuhoza araza haciye mu kundi kwezi gwa yaraba ya 5 aragaruka bahita fungura umupaka haciye mu minsi numva ngo ariwo bahaya amasaha 24 ngabasubiye muri Australia wo muri RNC ko bari bandutse bigeze bagaruka ngo bansabe imbabazi bigeze bagaruka sinigeze mbaza aho umuyobozi wa RNC atuye witwa Dr. Etienne Mutabazi uvuka ibyumba agahita bereza umuntu ngo amenere benzi tara ntiyari menye na retroviseri rero buri ari n'ikintu batumva president bari protected ariko nta protection iba kuri RNC ubu nshobora ngo gusenga isengesho rimwe aba bita stroke abisanga babafunza bisanga baje i Kigali bazi ko bagiye i Burundi abantu mwagiye mwigengesera koko z'Imana oya reka mbabwire uzarwanye urwanda kuko wende ufite n'uburyo uzarukwepa ariko se buriya Imana ikugize tageti wakwepera abantu bajye bagenda gake ku mavuta Imana zitratu umpakura fungurwa ubwo nijyamya cyambere navuze ubuhamya n'ibihamya igihamya cya kabiri 2024 tumuhundagaza amajwi urumva se ibintu bitarahinganye ubwo hano nshatse kuvuga ngo nciye iteka mu isi y'umwuka reba ko none nciye nambaye gutya munsanze kuri hotel ndi muri gym nciye iteka ngo nyakagira undi muntu wongera guhanurira igihugu byumwe ariko akagihanurira ibyago n'amakuba adafite ubuhamya butatu twashyiraho n'abatasi bakakurikira bagasanga byarabaye kabiri angaba afite n'ibihamya bibiri cya bitatu uzaba zikata bifite agatinyuka kuvuga akaga n'ibyago ku gihugu ngambe nyabugogo ngibiti biraguye ngo sijuwi ngabo ubonye intego no zizenguruka igihugu leta izambabarire ikujyane transit mu nzererezi dore kuri ni nzererezi nibiba binashoboka yuko
bagucira boberi bakayishyushya baka bibira banga ibitugu bya papa bihati inkoni niba hari nk'abahungu bazi gukubita igiti ku buryo bagukubita igiti ukibagirwa izina ryawe bazamba barire bakwegere gatatu bazakungubitira igiti mpaka yavuganye nawe kugarutseho ikaguha ibihamye uri kwa muhanuzi basuzwe amavuta kandi Imana yamutumye yuko wamutunze urutoki byagenze bite uko kwaranyunyutse wowe ibyo bintu bazagukubite mpaka umuntu agiye gukubita ukuboko kagera mu kirere aho bizaba ari ibihamya byuko hari yavuganye nawe abantu bareke gukinira ku gihugu my dear yego mutaba nanje maze kuvuga izo nzozi maze ubu sinakongera kandi navugaga ibyiza urumva sari kibe navugaga naravugaga ni abavuga ko ihirima ntihirima ni kuwiteka yambwiye abavuga abatekereza mu kizuru yuko bazadundi mu kandida cira birarura muzamugarura tu tunamuhata amajwi ariko buriye baruvuze ngo mpanure 2029 reka manurire imanda aho y'imyaka 5 nakoreka nganire reka nganire ngo abantu byaraciwe reka nganire oya nk'umuntu wize witubuga ko ari prediction ugahita ubyita hypothèse wose wangira ute mbyisi hypothèse eh je vous donne mon hypothèse donc je vous donne mon hypothèse je fais ma prédiction et comme un intellectuel 2029 FDR azaba ari umugani mu mashyamba ya Kongo murakoze umva ariko ugomba bwibye numvishe muri zonzozi ubwo muzanye miranzi 2029 icyo gi Imana arambwiye ngo Kagame ni Dawidi w'u Rwanda ngo kandi abatekereza ko bazana Salomo sicyo giheke ijwi rirambwira ngo Dawidi agomba kubanza ngo agatanga amahoro impande zose ngo nuko Isiraheli ihabwa amahoro n'ibyo jamu Imana yampaye ngo nuko Isiraheli ihabwa amahoro impande zose ngo Salomo yimara umunyamahoro umuyobozi uzamukurikira azaza ashwanyaguza mu bukungu ibintu bijya hehe banga NBA ya Afrika ngibera hana NBA yo kuri Amerika harije yazabera nko kuvuga ngo wazaza yibereye mu bukungu n'ibintu by'iterambere ariko icyo giuburezi tuzaba dufite bino bivanga Rwanda Coding Academy nayini yazi muzagira ngo zose zabaye Rwanda Coding Academy tuzagira ubuyobozi buryo nako uburezi tugire technology ariko hagata 2025 kugira 2029 biriya bintu baba baganira Rwanda ubwo nyine nibyo bari kuganira ariko FDRR bazayivugutira umuti wa Kinyarwanda gikemuke cyamuke mutabareka dusoza ikiganiro cyacu turaza kuza gusoza ku bibazo by'inyura bwenge cyangwa bituma abantu baruhuka mu kindi kintu umuntu uzi neza yuko afana FDRR mu mutima ariko ntabitangaza nibyo byo mu mutima arije bazashyiraho FDRR bufana metre bakayikozaho cyasona afite inkonje sha ubwo rero navuga iki abantu bagiye ku murongo batarashyirwa ku murongo byaba bibatwaye iki uyu yo gushyira ku murongo ari n'igihe baranaguhiriza bigize kandi wishyize ku murongo ujyaho neza so mu byukuri rero ibintu ni byiza ibintu ni munange ibintu biraryoshye amakuru bari menshi kandi n'ukuri ntago nzongera kuza mbabwiye ngo narose nzajya nza mbabwire yuko nasomye igitabo cya Einstein nkasangamo ibintu byitwa ubwenge n'ubuhanga ubundi icyari inzozi nkigire hypothèse nuza kugira akanyamvuge ni hypothèse burya wakora nawe contre hypothèse nkore synthèse ndangiza mbakubitiri deyo ubu ngubu hagomba gukora umukozi w'Imana uzi gufata abantu akabashyira mu gafu ibintu by'ituro wapi yewe bibiliya nsoma ntinyemerera gusengera umunyago wa miliyari ijana
ebyiri utazimaye n'ese nzabikora niko ibyituro byajwemo bita twandika kontra yuko ndi consultant ngiye kumukora consultance kugira ngo abashe kwishyuza amafaranga miliyari 100 akize ikimara kugera kuri konti ye azamamo miliyari 2 zicijwe kuri konti y'ini ese uni muta baba hanuzi bakubwira iki kubyo wasengye byacu nimba abavoka bajye baza bagakora kontri ivuga ngo tugiye kukuburanira muri divorce wa mugorewe umugabo arashaka kugira ngo agusigire imitungo ya miliyoni 100 twe dushobora kugwesha miliyari ntago tugusabye kuduhemba iyo miliyari nibone kuzahita dukubitaho miliyoni 50 ati sawa urumva uzabahemba ya miliyari bayitsindiye none se kuki nge nakubwira nti twandike kontra ama mite societe isora ifite tini namba tukandika yuko ngiye gukora consultance izatuma ubona miliyoni 100 zahagamye aha na akabwirwa ubonetse nyine mu bwe n'utera gateraho kuri yo kontra ibimango by'umutuku ariko bitiswe tu abahanuzi nyine mubwirwa n'iki ko ubuhanuzi mwa amafaranga mwasengeye yayo icyambere yaje nkuko turabibona mu mwuka icyakabiri uramutse uhakanye ko yaje nk'urugero hari umushuti wanjye yasengeye miliyari 100 ziraza bahita bamuboroka ese mubwira ni kora yitatu ayo izo miliyari 100 zihita zitwika so urumva rero icyo ndi kugeza kubwira abantu no kuvuga ngo abakozi b'Imana bakore bajyanishe n'umurongo igihugu kiba cyaduhaye kuko nanone nyine ibintu byo byahira Imana iravuze ibiti biraguye byateye akavuyo kabi cyane nabyo byateje ibibazo byose ni nabyo byateje ibibazo byose nuvuga ngo ADPR niyo yaduteje ibibazo mu nsengero kandi ntagara ADPR yayiza yabiduteje kwabitejwe na ADPR yari iziki rero umuntu wende uri bubyumve mukundi ntago nge nakata ku muntu ko ntacyo byabimariye ahubwo nge nkora ibintu attitude educative umuntu wese uzi ko ahanura ikitwa intambara twereka ubuhamya n'ibihamya ntago nkuvwanyije twereka ubuhamya n'ibihamya nanjye ndota inzozi zitaranavugaga ibibi naje mfite ubuhamya n'ibihamya kandi ndikubwira ko ntabyongera ubwo si rukumva ari ukundusha mu mutwe ndivuga ngo uwo muntu kuba mvuga ngo sinabyongera nuko nabonye yuko nyine bisaba indi protocole irusiyo nakoresheje ariko ibyo bintu mbwira ni ibiki wagenda ukanabibwira umuntu uwo muntu bibwiye akabibwira undi uwo bibwiye akabibwira undi bikazangira bigeze kuri mwenyewe akaguhamagara ariko ibintu byavugiye kuri izi mbuga hano mu by'ukuri rero bakoze Imana ngo bazajya bicisha muri iyo nzira nshobora kugenda muri shiki nkashyiramo iduka hagira costume zaguraga ahandi 40 nkazigurisha 300 waza ngo usengere kanseri wagura costume akari we nsengera kanseri havuga ni ari amavuta muri iri kote ashiririza iyo kanseri ariko ntimuzabeshya abantu b'Imana uzabimubwira ari uko Imana yakweretse mu buryo bwa zomeni kanseri yaki ariko kuko nyine utari umubwira ituro umubwira uti amavuta aragukiza rero kanseri wabibonye wabyeretswe aya mavuta ari muri iri kote ubwo se abantu bajya bidukora Imana ikamwereka ko ugiye kugura imodoka yarava y'umukara yarangiza agahita kwiga ariko urazana ituro nkwatureho bitarenze icyumweru ubuguze rava y'umukara kandi ubwo mu mwuka arabibonye kihari agahita yangagiye kwirema sha kandi ntago ari yagiye kurema irahari ahubwo iriho nivu yatangiye kuzama ivumbi mu isi y'umwuka amapine yatangiye gusazira aha aparitse mu isi y'umwuka buriya hari abantu bafite ibintu byabo biri majerwa bimaze no gutora gahumbu oya mu isi y'umwuka biri muri majerwa byamaze no gutora gahumbu noneho umuntu akaza kubeshya ngo agiye kubikwega kumbi ntago abikwega birahari sha arabaze ko nimba byari bihari kutabibonye oya umwe na rimwe nyine ibintu byajemo kubeshyana kubera ko ariko ikosa ryabaye ntago abantu bigishijwe bibiliya kubera ko abantu atazi icyo agomba gukora nk'uwo muntu basengiye kuri miliyari 100 zaza agahita boroka umuntu ni uko atigishijwe yaba yarigishijwe yari kujya mu ijambo rivuga ngo ibi ni byo bizaba amategeko y'iminyago ngo nimuva ku rugamba iminyago mutahanye kimwe cya 50 muzajye mugiha Eleyazari umutambyi ibisigaye mu bijyane mu mahema yanyu mu bigabagabane miliyari 100 z'umunyago ebyiri muzihereze Eleyazari umutambyi 9 n'8
imigabane muzigure mu modoka mujye kuzikoresha ibintu bitandukanye yego mutaba mu byukuri ibintu ibintu biba bikwiye guhabwa umurongo ariko nanone byahaga umurongo byagira nanone abazi imana yabo abamenye ijambo abazi icyo bibiliya itubwira bazakomeza gukora igikwiye nkuko gikwiye nahindira aho ngaho mbibutse ya nimero 07788935 13 ni bande bari buyandikireho kuri WhatsApp ni umuntu ugenzwa no gutanga ituro ntari musabye wa kabiri ni umuntu ugenzwa no kuzatendinga conference kwinjira bizaba ari ubuntu ariko muri conference nzaba mfitemo igitabo nzaba nasohoye kitwa ngo 4th dimension ariko kiza cyanditse mu kinyarwanda ngo ni dimension ya kane niko kitwa isi y'ibitekerezo mpanga myumvire ndemyabukungu niko icyo gitabo kitwa dimension ya kane isi y'ibitekerezo mpanga myumvire ndemyabukungu itariki ya mbere z'ukwa 12 kuri Great Hotel Kiyovu bibutsa ko iyi hotel niyo ya mbere igira mucoma wa mbere mu gihu nako mwisi nge njya mviremera nje kuri Great kurya mushikaki kandi sina namuze ko nzamushaka uyu mucoma yanditse izi mutaba tujye gusoreza kuri cya kibazo kimwe oya iyi hotel yo nzayivugaho umunsi zicara nyivuga kandi bwo nta wanyishuye wetse kwasha boss wayigeze kunkaraga karawundi mwana ariko ubundi yabikoze gutya tu nta birenze no mutaba ariko nyine nge ndakunda kobera ko biciro byaho buri muntu wese yabishobora karite y'igikoni yo ni irarenze ku itariki ya mbere bizaba ari ku cyumweru saa 8 ya mbere z'ukwa 12 iya mbere z'ukwa 12 uyu mwaka 2024 tuzaba turi hano kuri Great Hotel Kiyovu kwinjira zaba ari ubuntu saa 8 nzakora speech y'amasaha 2 yitwa ngo how to convince China, Saudi Arabia, Qatar or USA to build a 400,000 kilometers railroads in Africa. Uko niko speech yange izaba yitwa nuza rero ukaba ufite ingese mu bwonko umutwe uzakurya iyo ngese isohokemo nusubira mu kazi bagushyire kuri rero pepa mu izina rya Yesu undi muntu wa gatatu uranyandikira kuri WhatsApp ni umuntu uvuga ngo ibyo 2012 koyereza mishigani njyewe ndagufana nisi za marange kandi ndi umunyenganda ndi umukire ntabwo nchakisha Perezida yatubujije kuvuga ngo nabafite dukeya ngo tubake niba ufite y'ubugari yagumane cyangwa umpamagare nanjye ngushyirire handi upfu rwo wagapfuye cyangwa wirwaneho ariko nimba uzi ko nawe Imana yakubresinze ariko reka mbabaze nk'umuntu agurishe pariseri y'inyamata akanyohereza mishigani hari igihombo kiba kirimo ntabwo igihugu kiba kiri gomba rwose ntabwo igihugu kiba kiri gomba pariseri y'inyamata Mutabareka dusoreze ku kibazo cyanyuma twiganirira iyo mutabazi wumvishe bavuga mutabajya wumva uburozi iyo umuntu avuze ngo uburozi ntabwo turi buze kuza gukoresha ngo ubw'amahembe uburozi buno bwo mutabitana by'ubumwe ubaho haba abarozi akabona abakozi b'Imana akabona Imana akabona shitani ibyo byose bo haba Imana n'abakozi b'Imana akabaho shitani n'abakozi ba shitani ari bo barozi ari bo bagira gute iyo wumvishe nyine nk'umuntu avuze ngo uburozi ngo mutabazi ngo baramuroze ngo yajyane bamwa fanta iroze wumva uburozi busa gute fanta iroze bajya kwipimira muri laboratoire kwa muganga n'iyo bavuze ngo mutabazi baramuroze cyangwa bamushyire mu mata cyangwa nyine uba wumva nk'uburozi busa gute ndakubwiye ngo nibushaka busa umukara umuhondo biterwa uratubwira ibara n'icyo babukozemo none uburozi bukoze mu kiyo ni ukoze mu marabwe inzoka nukoze uburozi yinubwira nibi umurozi agira ikintu yakorogeramo uzasome title cyangwa article ivuga kuri seya n'uburozi koresha wabutandukanye waburenze nyine ngiye ikintu nshaka kunsubiza uburozi bubaho n'ibihugu birabukoresha nyine uburozi busa gute za intelligence ziraroga nyine uburozi busa gute n'abaturage bararogana none ari karitse yo mu gice kiwacu ahantu bahita ngo ikira muri za rurindo ndahibagiwe we harancitse we nesano bitabisiga bahise gutyo kubera iki barogeje igisiga se ikigisiga kica mu kirebwa gatakimanura
bagahita bakora umuti cyangwa ko umbwira uburozi utekereza busa nka gute icyo gice nakubwiraga batizanya uburozi iyo umuntu bwa butaruma ajya kuyakana munyakana wari umuntu mbangamiye niza kubwanye ni buruma ngo nibwuma nzaba gusubiza ibintu rona n'ibintu bya reka nyine tuvuge ngo mese mu rugero ntago wemera ko kuri YouTube ari ari ibintu by'amarozi ntabyo wemera amarozi baro amahuhera nariko none ndashaka nyine uburozi buno bufatika uburozi busa gute ese kuki rikumbaza nka ndoga ngenda kubwira yuko uyu utekereje muri yoga uzaje kuri nyine hari kintu yakuri kugo wandike bo ngo uburozi busa bute n'icyo kumbaza uburozi nkaho mbutunze cyangwa se mbugurisha cyangwa ucuruzo ese ndashaka kurogana oya ni kibazo nyine turi kuganiraho urabona nyine mutaba ukijwe go ndimo no kumbaza amarozi urumva bihura oya ni umuryo bwo kwiganirira nk'umuntu bazibazo rero by'abagabo w'imbaza nyine ushobora kwicara ushobora kutaza komera kandi wabaje umwana ngo ariko ngo abesto ngo bakora ibiki nyine ngiyo ariko ngo babikora akantu karika ariko uramwana yasubije neza ndamukunda uyu muvandimwe wabazaga kino kibazo nuko mbamo n'abantu bashaka kumwiha bya danje ariko nyine tu hakose ukora ariko abantu bakabyurireho ngo bazana amahiri yose oya nk'urugero ko ari we wamubajije iyo abazwa namwe mwari kumubaza ibice mwe noneho mwari kurenga dusoreze kuri icyo kibazo washaka kumaza iki kubaro ku marozi nashaka kubaza ngo ntabwo naruzwe urabona nk'umurozi ashobora guporofita nyine nk'umurozi ashobora guporofita mutabazi igihe cyari cyose naba mbonye nka mutabazi ariko nk'uwo nk'amata umuntu agahita ashyiramo uburozi yaba ari kunywa fanta agashyiramo uburozi ni gute utekereza yuko cya kinyinya mbere ya kinyinya mbere yo kujya atakira muri kinyinya babanje kujya Tanzania biranga bamanuka na Nigeria biranga ndikubwira biranga bazana biriya bintu by'amafuta ubundi tekinike ya mbere bari bagerageje yitwa kukuroga kizibure zigasota niyo mpamvu nanjye naguciye urwaho kumpita stroke na urumva ngo nimba umenyereye amavuta bino bintu umuntu ajya kugambanira ngo bagufunge bikagusha ariko ibyo ni ibicyo mbwira ndabwiye ngo uzomusha sinzomusha none ugize ibyago nkabimenya nakabimenya ntabwo byavamo ubwami bw'imana si ubw'amagambo ubwami bw'imana bwose burarwana ubwami bw'imana bwose burica bukanakiza nimba nakuzamura muri promosiyo ngusengeye nanakujyana rusororo ngusengeye ibyo bintu iyo bidashoboka natangira no gukemanga umuhamagaro undiho waba ari nkawo mutabaza reka dusoze ikiganiro cyacu reka dusoze ikiganiro cyacu washaka kumbaza iki ku burozi ko wabubajijeho washaka kujya kubugura nashakaga gusobanukirwa reka tubivuge mu buryo bweruye mutabazi ushobora gushaka reka mutabazi ushobora gushaka kumuroga sibyo no ugaporofita buri kintu cyose wamurogeramo niba mutabazi muwe ari nk'amata ari kunywa ugahita umurogera mu mata ndakubaza icyo ubimbarije nyine ndashaka kumenya ese uburozi kw'abantu bavuga ngo umuntu afite uburozi aba afite amabara yose ku buryo yafata nk'uburozi bw'umukara yari gushyira mu kintu cy'umukara akagishyira mu mweru ntibigaragare uburozi busa gute jya kuri Google niho urabishakira kuki ushaka ibara ry'uburozi nk'urugero ibara ry'uburozi riragufasha iki reka tubare gutya tuvuge ko habaho uburozi bw'amabara yose imana imuha umugisha n'amavuta by'amabara yose abarokore bajya kuvuga iby'amabara yose nawe umva ko uburozi buri mu mabara yose uburozi bw'umukara iyo ubushyize mu mata buhita buba umweru niho ukuvuga ngo wawe karuvati ngisite ni iz'amabara yose biterwa n'umwenda ushaka kuyishyiraho none se ubwo uburozi bukorwa mu bintu bitandukanye ubwakozwe mu gikona n'ubwakozwe mu bumara bw'inzoka ntibwasa kimwe rero ikibazo si amabara nyine ushatse kuvuga yuko umurozi agendana uburozi bw'amabara ibyo ryose ryaba uburozi kandi ryakica none ikibazo ahubwo nicyo nshaka kumenya ikibazo wari ufite cyari ikihe none n'ubu sindumva ikibazo wari ufite ikibazo nyine ndi kukubaza uburozi busa gute ese umurozi iyo agendanye uburozi agendana uburozi busa amabara yose n'uruvu abushyize mu mata uruvu rusa gute se uruvu ruba rusa nk'icyatsi kibisi sometimes ubwo mbonye ko utagiye mu ishuri uruvu rusa naho ruhagaze koko nawe bishatse kuvuga ngo abarozi ni abantu bize chemistry ku rwego rwo hejuru ku buryo ari bubushyire mu mata yazana ubw'umweru ubw'ifu ashobora guporofitira aho ngaho agahita aroga mutabazi
kutamba ni kibazo cyawe cyavugaga nguki ese hari umuntu zi warozwe urashaka kwigisha abantu gukwepa uburozi bikoze gute aho ngeze yo hanya aho rero ko nge bagerageje bazana bashaka ibihuwero bya Tanzania bikanga ibya Nigeria bikanga ko byabananiye urashaka kumbaza iki ubwo bivuze ngo none ubwo ubuhuherano nta niba arabugira ubwo none ni kararese none ukuri kuki ushaka amabara uburi hadi umwe bafungura mu kintu gahadi copy utari soft uburozi buri hadi nibwo ushaka kurogesha ejo ushaka kuroga umukobwa ushaka kuroga umukobwa ukubiye ushaka kuroga inzo besha ndashaka kumenya nyine bumwe bashyira ngo mu kintu babutsa nka gute none se amababa ya mateneo ntuyazi ko nabibona ko ushaka hari umugore w'igishongore cyangwa umukobwa w'igishongore wabonye murangira amababa ya matene bayakoresha matene bayikoresha yego ariko n'ese cyose cyari kandi kubaza cyari iki ndashaka unsubize mu ijambo rimwe uburozi busa gute ariko ikibazo ntagomba ikibazo utansobanurira aho cyerekera uze tubwire abanyarwanda ngo busa gute gusa dutahe nyine uva ahantu cyerekera umurozi ashobora ashobora kugenda kuri mutabazi akavuga ngo bigenda wabirose wabivanye mu kirere wabyumvanye nakabazo gatoyi umurozi ashobora kugenda kuri mutabazi akavuga ngo igihe cyacyo cyose nzaroga mutabazi akagushyiraho na maneko none yafatisha mutabazi ari kunywa amata agahita ashyiramo uburozi ese aba yitwaje uburozi bw'umwe cyangwa uburozi aho bugiye buhita busa n'ibyo bari oya ntago nzi nimba ubujyana ubugasa naryo ubwo yashyiramo imitongero da ariko hari giye yabazi ngo nubwo busagurutya nimbushyira mu mata nkavanga avanga gute se ubuyamuruga nashyizemo gake yana mutabaza ashobora nko kwinano cyangwa uretse ko kuna rubago nta nurogera umuntu mu mata batatajya nuza kubyandika muri comment mu mazi ntari no mu bindi bintu na fanta ndetse nuzi ko abantu benshi nanjye ndimo iyo turi muri hotel mfite fanta nkajya kuri toilette nayirangije ndayigendana cyangwa nagaruka nkayimena reka nakoze kumenya yuko uburozi butagira ibara nyine bashobora kubushyiramo anytime urumva ko nyine aryashyiramo nese nkurugira afite uburozi busa n'amazi yabugendanye asazi ko mutabazi ari bunywa amazi gisa n'amazi aho cyajya hose nyine yaba yagendanye uburozi azi ko mutabazi ari bunywa amazi uburozi basiga ku kintu none se nuzi irongera zime yacyaya okay none se nkamwaze nkurugira ntuzi abana bajya barogera mu mugongo uzi ukuntu babigenza se umugore w'umurozi azabushyize hano mu gikumwe cya mu Rwanda rw'ubutaraza akaza ngo yongo akozaho gato ku munwa w'umwana umwana agasorora akakumira mu mugongo yaba yasizeho uburozi busa gute nk'aho uyu takuye umwana mu mugongo atigeze agira gute ariko apfa kuba yamubonye ahantu hagera ku munwa we akamukozaho urutoki gusa amusekera ngo ari kumuterura kumbi yazanye urutoki yakojejeho kidogo yego mutabareka dusoze ubwo batwara mu meta ariko ubwo bugirwa n'ibigo bikomeye nka za seyi akaba afite impeta gutya irimo uburozi n'akantu k'agashinge ku buryo nawe yigengesera kutikoraho akaza akagukoraho kidogo hano ku rutugu ukumva ni nk'umubukuriye ahantu ugataha ugahita upfa cyangwa ukamara ukwezi Bob Marley ni bakubwira ko bashyize akantu k'agashinge uburozi mu nkweto ze butera kanseri umva bukaba ari uburozi ariko wowe bwakugeramo ukagutera kanseri ariko ukazayivuzwa ukarinda upfa rero kwirwa ubaza ku burozi ntago wabirangiza iby'uburozi kugira ngo wirinde amarozi burundu tujye tugiye kwiga imyitozo ya intelligence bakakwigisha iryo somo ryo kuri iyo chapter kuko umurozi ya wowe wavuga ngo ndakwepa ibi agashyiramo mu muhuherano wakwepa ibyo akazana ibyo byo mu mpeta wakwepa ngo hari n'umuntu ushyira mu mupira wawe noneho wawambara tayari reka dusoze ikiganiro cyacu tugiye kukubaza umuntu ushobora gushyira muri rinete akayisiga muri ofisi yawe wamara kujya muri ofisi ukinzeho agahita kandi telekomande imyuka ikazamuka uburozi bwo sinzi icyo wabimbarije ariko nimba ari abantu baroga twari tugamije kwiganirira nta kindi kintu twari tugamije abantu babyumve gutyo mutabazi turasoje ikiganiro cyacu giri ikibazo ubaze undi muntu tuzakorana ikiganiro ubutaha ari nkande sibwo yaba ari nkande muzakorana ntabwo ibyo nabaza Skype tuse nibyo nabaza undi muntu wenda ndi nka mutabazi cyangwa se karegeza undi muntu munganya ubwenge undi muntu utekereza ko munganya ubwenge
mu Rwanda ukaba muzika hari se ishuwa kahari uzamubarize icyo kibazo ngo wabyemeza ko mwabunganya cyangwa wamuyingaye ngamubaze ikibazo kiri social hari ibazo ncwanganya ubwabyo kubaza ikibazo mbaje ubwabyo ubwacyo nacyo ni ikibazo ngo nzamubaze ibiri social I'm going to go to the house. Mwazuti nonese, gishingiye ku iyi dimension y'imitekerereze. Ko uwitwa Steve Harvey ari umuntu ufite ikiganiro gikurikirwa muri Amerika kimwe mu bikurikiranwa cyane bikomeye. Akaba yakira utwana tw'imyaka 3-5 hari nako yabajije ngo do you have a girlfriend? Karavuga ngo no I don't have ngo but ngo my brother has one ngo and he don't share his girlfriend. Eh ngo muri ngo mukuru wanje ngaramufite ngaricyozo nuko atajye yemera ko tumu agajye yemera ko tumu sharing bo cyo giye noneho bagatangira kubi defininga neza mu itegeko kwa ati mu Rwanda twe twahisemo gutya ese umwana yaganirizwa bitangira bikagana he cyanze reka ikigano ikibazo nyigize kinini ahubwo uzamubaze ngo kuki umwana batamubaza kiriya kibazo nimbi bitabo bigiramo barashyizemo ibintu by'ubutinganyo uzamubaza icyo mwege yego mutaba urakoze cyane rero nimba rebu yaremeye ko hasohoka igitabo kirimo ko ibitsina by'abantu atari bibiri gusa atari gabugore icyo gitabo rebu ikaba yaracyemeje ko kijya mu mashuri y'abana sinabasegondera abana ba primary gisohoka se ntago byavuzwe n'ibyashyikanye ku mbuga mu byumba by'amasengesho uzabaze ngo harya turagumisha icyo gitabo cyangwa turakuraho kubaza abana iby'ababesto tunakuraho icyo gitabo tubwe ngo ibyo n'iby'abanyamerika maze bibi by'iwabo let's call iby'abanyamerika nange birankanga bazana wita drag queen babaze bakaza gusomera abana ngo stories zo mu bitabo ngo zabakame leo kuzana motion agahita asomera abana stories zo kubasinziriza ze mu bitabo ngo kera habaye udushwiriri ayaya none oya motion ashaka kuzayambaye suit nta kibazo bo akaza yambaye kwa kundi bambara nyine kwa kundi umuntu azayambaye akajipo kamini ari umugabo afite ubwanwa none akaba ari uza gusomera story abana batosha aho ngaho nanjye sinabyemera nabirwana ngarame ariko noneho uzambarize uwo muntu kuko njyewe urumva ntago ndi kubyumva ariko uzabimumbarize kuko wabwiye ko ari abantu ujya wakira ngo tujya kunganya ubwenge tuzabimenyerega byese yaravuze ku bwenge ubwenge ngo buhamywa n'imirimo yabo cyangwa se ngo ugaragarira ku mirimo yabo uzamumbarize icyo kintu umubaze nimba atari cyo gihe dukwiye noneho kuba twabireba tukabiha imirongo isobanutse yumvikana yemeranyijweho n'impande zombi mu buryo bwa diversity of political opinion nkuko byanditse muri preamble irangashingiro y'itegeko nshinga ariko ndavuga rata mutaba wakoze cyane kuba wemeye kuganira nawe nakoze namwe kandi nshimiye abantu bazanyandikira muri bya byiciro bitatu abazama iryo turo ntabasabye ndabashimiye abaza gukorerana nakenewe by the way hari icyo kigerera umutumishwa avuga ati ndarikeneye kandi ari ikintu kimwe namenye iyo umuntu ari guhaye urigeze muri cyagiye ubuguti ndarikeneye buri umuntu ashaka kugira ikintu aguha gitandukanye ariko reka mubwire ikintu gikomera buri nk'umutumishi iti kikaba yagushiriyeho uhagaze nko muri gare umuntu agahita aza kugaba 5 Imana ifungura ibintu bye ku rwego ntakumvisha izi nsengero bari kuzifunga bari batumishi tujya duhura bagenda bari kuzifunga ukazwa yatubwira umutumishi uti nkwaye murinda nkubu ayi byari bikomeye ijambo riba muri biri rivuga ngo Balaki abwira umuhanuzi Debora
ngo aramubwira ngo kuko watabaye uwiteka nawe araje gutabara kuko watabaye akoresha muri bango kuko watabaye uwiteka uko watakoresha muri bango kuko watabaye uwiteka yavuze ngo bakanaka ngo bazabona ishyano bazabona umuvumo ngo kuko batatabaye uwiteka kuko batatabaye uwiteka iki ni igihe kigeze kugira ngo mutabare uwiteka ayongera hasavuga ngo kuko batatabaranye nawe ntibatabaye uwiteka ntibatabaranye nawe iki ni gere Imana ishaka guhesha umugisha no guha umugisha abantu batabara uwiteka bagatabarana nawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi rero abantu bakabiri sabe umugisha n'abantu bazaza muri conference bazanyandikira kuri ya nimero nabahaye 0788935 13 abantu bagatatu none nsabira ibitangaza miracles nabo bazanyureza Michigan kobera yuko nziko mfite umuryango mugari unkunda dukundana kandi nahaye ibyishimo ndetse nka usangiza ibitekerezo byagiye bihindura ubuzima bwanyu mu buryo utari bumwe abandi bantu mesheje umugisha kandi atura umugisha ni umuntu wubaha mutabazi ni umuntu utinya mutabazi ni umuntu ushyigikira mutabazi ni umuntu wemera amavuta ya mutabazi Imana mwene Maria namukandira kanyenyere in the power of the Holy Ghost by fire by force umuntu ndwanya icyo namwaturaho Imana nawe ni murwanye nimba ushaka kumfungisha Imana ni kwice oya nje nkwinyungu gishaka kunjyana amageragere nge kujyana rusororo washaka kunjyana mu bukene nge kujyana Faisal ubwo rero ngurugero rutsindagiye vuga ngo zomeni rutsindagiye bugira ngo biri nango sima rucugushije sha yumba baje nkubabaza kurutaho niko bikoze oya abantu bambabaje kinyinyi navuza namazina hasigaye muri batanu naze amazina sari kuri karubanda simwe n'umwafashe video muri nka 30 asigaye umwe nawe simuvuze ariko ugeze kuvuga ngo uzabajyana ngo bamuzaba reportinga abandi muzaje bamwe nzabajyana bavuye magerageri arabohereje magerageri bageze babiri nabohereje Faisal biri nango simari wa gatatu arangije umwaka magerageri ninde na wakabaye umunzi kari umustari se gukinirwa nkubwira umuntu arangije umwaka magerageri sigaje undi wa gatatu ari rib na wari sinzaho yerekera nimba ari magerageri cyangwa se azahagarurwa mu gihugu ariko ubundi ntago abantu barakwiye gufata ariko na pastor Claude ntago abantu barakwiye gufata ijambo ku bakozi b'Imana Claude nawe arimo ko nawe yaje ntago iryo zina narivuzemo ntago arivuze uzajye kucyumva ntago arivuze mutabare ka tugushimire cyane dushimire umuntu wese wabanye natwe muri kino kiganiro niba utarakoze subscribe kuri The Choice Live yikore kugira tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi ibiganiro byacu nakagaruka cyo cyawe Imana ibarinde cyane ibaho umugisha mutabazi yabasabiye umugisha asabira umugisha abantu bo kuri The Choice dusoze nasabiye umugisha w'amafaranga abankunda n'abanshyigikira cyose n'abatagukunda naho nukomeza kumvanamo amagambo abandika muri comment bya bigambo n'abandwanya cyangwa kubasabira ijya rusororo kandi aba baza amasanduku bababonyikira ko badashoboye demande ya supply ntabwo ibyo bende ndakubikora nta mugisha natura ku bantu bandwanya n'abamvuga ibintu bibi nawe mfite mbaturaho uko bibiri rambira mu migani 23:2 ngo nk'ukwigishwa ikijarajara ngo nk'uko intashyiguruka ngo ni nako umuvumo w'ubusutagira ufataho umuvumo mu giheburayo dukoresha ijambo ryitwa baraka ni ijambo rishobora gusobanura to unlock rigasobanura to press rigasobanura na curse rikanasobanura umugisha bivuze ngo ijambo risobanura umugisha mu giheburayo ni naryo risobanura umuvumo bivuze ngo nta muvumo w'ubusa ubaho nta n'umugisha w'ubusa ubaho abantu bature kuri mutabazi kugeza ntago nashaka guteza umuntu stroke ataranyatatse kubya kinyinya ngo bishoboke ariko umuntu wese wanyataka andenganye nuko mutabazi uvuga yuko bakurikira Faisal azaguza gutuma ikiganiro gisubira uvuga yuko bakwatatse ikinyinya uretse sha nawe urabizi neza kutari nawe utisanga mu maboko atari ayawe urarwana ni ku ikiganiro wakibonye na views wazibonye wakiceceke nibura umbwira ngo nsabire abantu umugisha bakurikira The Choice unkunda niyakira amafaranga undwanya ukurwanya nawe niyuzurize ikimukwiye
Mana duteze ibiganza arebe igikwiriye ibiganza. Nawe nyine kundwanya narebe igikwiriye kundwanya. Nimba oya reka tubyegende gutyo. Nimba umuntu ushyigikiye Imana yamuha amafaranga. Biba bivuze yuko nyine Imana yumva gusenga kwanjye no kwatura kwanjye. None se urumva umuntu ndwanya imukuriremaho. Aya. Makuriremaho se. Aya. Utabasaba bakoze cyane Imana igumugisha. Na Imana igumugisha.